ni mwuba imana muyihimbaze muramye yaramye izuru n'isi n'inyanja n'amasoko dukwiye gukoresha impano zacu turamye waremye byose yewe mu ndirimbo mu mivugo kwandika ibitabo ndetse no gushyira mu ngiro ibyo tuvuga ntugacikwe n'ikiganiro impano no kuramya kuri radiyo ijwi ry'ibyiringiro FM 106.4 no kuri application ya TuneIn ijwi ry'ibyiringiro 106.4 FM mumpano no kuramya rero wumvamo ibyiza byinshi kandi byose bigamije kuramya Imana umuremyi w'isi n'ijuru ibiri byose ibiriho byabaye ibihumeka n'ibidahumeka niyo yabiremye ubwo rero niyo mpamvu byemwe banyempano abakunda ibikorwa n'abanyempano mwese tubahaye ikaze muri uyu mwanya mwiza cyane ndi Celeste Habimana ndi kumwe na mugenzi wanjye Valent Uwimana ngameze neza cyane meze fresh meze bya arahana njya mbona niba ari bari niba ari restora hano muri Kigali wango meze fresh reka da nawe meze fresh nanjye meze fresh nanjye meze neza Celeste ndashimba umwami imana burya rero Celeste ndakumva iyo umuntu abonye amasaha yicumye indi kazi akabona burije burakeye burya ntabwo aba ari garanti ahubwo hari umugambi w'imana niyo mpamvu rero buri sogonda buri munota duba dushima imana niyo mpamvu nyine bibiri tubwira ko ntacyo twabasha gukora na kimwe ngo tube twabasha no kwiyongereraho umunsi umwe wewe nidakika rimwe imana burya niyituremerera reka tujye duhora tuyishimira ku burinzi ndetse n'ibindi bitandukanye igihe tugezaho mu bihe bitandukanye kuba ukiriho niyo mahirwe abapfuye nta mahirwe bagifite niba barapfuye bari mu byaha dosiye yabo yarizinze ariko wowe ukiriho dosiye yawe ntirizinga ushobora no kwikosora ibintu bikagenda neza rwose byagenda neza duhaye ikaze rero abo turi kumwe mu ncamake y'amakuru meza menshi twabateguriye tugiye kubasangiza igitaramo cya korana babimbuzi yo kumuhima cyagenze gute baragiraga bati yaraduhetse imyaka 25 igitaramo gikomeye cyane cyaraye kibereye muri Kigali Bilingual Church turaza kukigarukaho tubwire abantu uko cyagenze turaza kukigarukaho iki gitaramo turebe ko cyagenze dore ko cyaciye no ku mbuga nkoranyambaga ariko kandi turaza no kunyarukira Celeste n'ubundi muri Korari de Loya Singers yahariye muri IPRC Kigali n'ano mu mvuga mukuru w'u Rwanda
yateguye igitaramo kandi iki gitaramo izaba ari kumwe n'amakorali aririmba mu buryo bwa gihanga abiri yitwa Echo de Ciel yo muri Kigali Bilingual Church ndetse na Sender's God yo muri Kigali English Church. Urumva ibero ya baririmba nabo mu buryo bwa gihanga bagendera kuri muhundwa nota Sanfeze. Urumva rero aho nizahurira ni Sender's God yo kuri Kigali English Church nayo ibikora ityo na Echo de Ciel ibikora ityo. Ndakubwiza ukuri abantu bakunda indirimbo ziryoshye zimeze neza hazacuwambaye wababwira ngo dore linye isobanutse muri muri IPRC Kigali ntabwo yababeshye ntabwo yababeshye rwose niyo mpamvu mu kiganiro Imana no kuramya tugira gutya makuru nk'aya ngaya tukavuga tuti ntabwo twayabanyuzaho ntabwo yabacaho mugomba kuyamenya hakiri kare kugira ngo aya mahirwe atazabacika kugira ngo aya mahirwe atazabacika kandi nanone turajya I Nyagatare umuririmbyi akaba n'umuhanzi Imana irumva Jean Bosco ku ndirimbo yahimbye yitwa Amateka ya Korali Urugero yabitewe n'iki ntucikwe uraza kumva byinshi birebana n'uyu mugabo uririmba amajwi yose kandi ari umuntu umwe ukagira ngo n'urugero nyine setu giyo base giyari tongi yo tenor giyo soprano yabiteye amarengiza yabiteye ubuza hanyuma kandi turaza no kunyarukira mu karere ka Ruhango ahangaha tofite inkuru ebyiri ziri mu karere ka Ruhango kurari umucyo wa Kristo ku itorero rya Sheshi mu ntara y'ivugabutumwa ya Nyamirembe kuri ubu bari gutunganya indirimbo zabo muzingo wa mbere w'indirimbo z'amajwi muri studio ya radio ijwi ry'ibyiringiro hariya ku Kacyiru ni studio ya muzika hanyuma rero bakaba batangaza uburyo uyu mushinga uri kugenda kandi banabwira abantu nyuma yo gukora izi ndirimbo ikizakurikiraho hanyuma mu Ruhango n'ubundi korari umurage mwiza ku itorero rya Gitisi mu ntara y'ivugabutumwa ya Gitisi nayo imaze gushyira indirimbo nshya eshatu kuri YouTube channel kandi ngo iri gutegura ivuna muri uyu mwaka urumva ni ikintu cyiza cyane ubushize twarebaga hari mu Ruhango n'ubundi korari yitwa Ingabo za Yesu nayo yari yasoje ivuna urumva rero niyi umurage mwiza babikore gutyo kandi Imana izabana nayo mu Ruhango se buriya ntitwetsa tunavirayo rimwe dore ko mu kiganiro cyihariye bikosoke urumva ndetse muri buri kiganiro uyu ni umwihariko tugiye kujya dushaka abantu bafite amakuru asobanutse mu bijyanye n'iyi kariyeri muzikani mu itorero ryacu batubwire ibyo babona bitameze neza bikwiriye gukosoka rero rero n'umutumirwa Pasteur Karangwa Apollinaire muyobozi w'intara y'ivugabutumwa ya Gitisi aratubwira ati bikosoke mu baririmbyi mu makorali no mu bakora kuri sonorisation ibiryo bikwiriye gukosoka turaza kubyumva buriya rero Celestin ndakumva uyu ni umwihariko bikosoka ikiganiro tuzajya dufite ayitemu yihariye cy'umwihariko w'impano no kuramya kabisa dufite impano yihariye muri buri kiganiro tunabwira abantu ko umuntu uzajya akurikirana iki kiganiro adafite urupapuro n'ikaramu cyangwa se ikarine n'ikaramu cyangwa se ikayi n'ikaramu ntabwo azahomba bene abo niba abantu usanga bafite impano zasikigingi zarwaye kwafata ikayi cyangwa ikarine cyangwa ijenda yawe n'ikaramu maze wandike niba nitugera muri uyu mwihariko w'ikiganiro impano yo kuramya bikosoke uzi abantu bamaze kubigira akamenyero bakurikira ikiganiro impano no kuramya basigaye bategura ibitaramo ugasanga biri smart ku gihe bagafuhira igihe bagatangirira ku gihe MC akamenya icyo akora amakorali akamenya icyo akora nta mwanya wo gupfusha ubusa abizera bakaba baje niba baje gushyigikira korali bakaba babizi bakaba bazi icyabazanye hanyuma kandi ikindi abizera hari umuntu ujya gutanga inkunga akamara iminota 20 ari kuvuga ibyo kuvuga izina ryawe korari inkunga uyitera Imana ibahe umugisha tayari tugatumanya nyuma y'igitaramo korari zikagira umwanya wo kuririmba umuco wo kuvuga ngo abantu bazajya batanga inkunga ari uko babanje kuvuga amagambo nk'abagombozi ibyo bintu bikwiye gucika rwose ibyo bikwiye gucika kuko burya abizera baba bazi icyabazanye baba bazi n'umurimo bari gushyigikira uwo ari wo ikindi babaje bakeneye indirimbo ku buryo rero uwo mwanya nawo abantu badufashe bajye bagenda bakiriza inama dutanga bajye bawihutisha ntibibi byo gukomeza kuvuza ubuwa cyangwa se ngo abantu bavuge amagambo menshi urwanga rubarenge hanyuma hari n'ikindi wari uvuze umuntu ukurikirana iki kiganiro impano yo kuramya afite ikaramu n'urupapuro ndahamya nashidikanya yuko niho hagenda havamo umusaruro wo kubona amakorali agenda akora ibihangano bigezweho hanyuma kandi mu karere ka Kayonza turajyayo yaje mu muziki ate Elisa Nizeyimana ku itorero rya Nyabiyenzi mu ntara y'ivugabutumwa ya Matahiro aradutangariza byinshi birebana n'umuziki we
hanyuma twumve uko bihagaze dufite insanganyamatsiko Valence insanganyamatsiko yacu umunsi kugira korari ku mutima kugira korari ku mutima ukumva ko uri mu murimo w'Imana pana bya bindi byo kururimi gusa burya bimwe mu bikigingiza korari nuko ushobora gusanga iririmbamo abantu 20 ariko babiri aribo bayifite ku mutima babiri bonyine abandi ari nko gukuru ari barushorera gusa ari abantu ba gukurura ari ingwiza murongo repetition bakererewe ibyo bize yigira muri repetition gusa buri muri ryo muhanga nabwo kwiriye kwigira indirimbo muri repetition oya ahubwo ni yageze mu rugo akoretive ahantu yayanditse akomeza yisubiramo yisubiramo ku buryo ubutahata zarushya rega buryo umuri rimbyi ni nk'umunyeshuri cyane none se umunyeshuri uzafata amasomo mu ishuri yagira mu rugo cyangwa se umwanya w'etide wagira ntafatika nyine ngo asubiremo amasomo na medite asubiremo yongera reve yibutse uwo munyeshuri n'umusaza nacyo uzamubaza ubwo rero kugira korari ku mutima umuntu akamenya ko ari umurimo w'Imana umurimo w'Imana nicyo cyambere kuvuga uti ibi bintu ndimo ni umurimo w'Imana it's none other business yes. It's God is business that is God is business oriented business y'Imana no kugira ngo namamaze ingoma izaza muri iyi si yes igasimbura ingoma za hano kugira ngo tuburire abantu bose tubamenyesha ko Yesu Kristo ariwe ariwe Imana yacu n'umukiza kandi agiye kugaruka rero Celestite ukamenya ko through iyo art iyo mpano wahawe binyuze muri iyo mpano ni ukugira ngo ubwire abantu icyaha ni ukugira ngo ubwire abantu ko Yesu Kristo azagaruka kandi ukamenya ko nkuko witeguza abandi Kristo uzagaruka nawe ukwiriye kwitegura ntiwumve ko bireba abandi ari bibarebe njye mu nyumve mbibabwire birarangiye ahubwo ni njye bireba wa mbere hanyuma nanjye ubyumva ntumva ko ari njye bireba wa mbere hanyuma ibyo bintu bizanoroha ko ryavuga butumwa rizihuta hari undi rero bibamo yumva ari ubutembere ni ukuryoshya ku isabato tuzajya Rusizi turajya muri sidi i Kigali iyindi tuzajya Tanzania indirimbo yacu coming soon yaje igiye gusohoka indirimbo yacu turaryoshye tumeze neza namaze kumenya ko noneho korari irasohokera hanze y'igihugu Celestite na wa wundi rwose wabigendagamo uko ishaka bigurune aremera umva aremeraga agakora ibishoboka byose ariko urumvise akabarwana rimwe na rimwe si ryo kujya kuvuga ubutumwa ni ishyaka ahubwo ryo kuvuga ngo nanjye ntembere icyo turavugaga aho rero abayamaze guhusha intego reka rero tuze kubiganiraho ababyumva gutyo babifata gutyo hanyuma reka nkurareke ujye kuri page yacu ya Facebook ushobora kubona links z'indirimbo twaguhaye indirimbo ya Bero ya Singers bita Karuvari ushobora kwireba n'indirimbo nziza cyane wumve n'umwimerere wabo uburyo baririmba ushobora kureba indirimbo amateka ya korari urugero ya Mani Irumva Jean Bosco ushobora kureba indirimbo ushobora kureba igitaramo cy'ababimbuzi yaraduhetse twagwaye link yabyo wibuke kweza umunsi w'isabato indirimbo ya Nizeyimana Elisa twagwaye link yayo nje imbere yawe n'indirimbo ya Ishimwe nje imbere yawe indirimbo ya korari Ishimwe rya Kristo ku itorero rya Murama ushobora kureba indirimbo itabaza ya Emile Murekezi izo n'izindi zasohotse ushobora kureba inkuru ya korari ineza y'umwami ku itorero rya Cyabirumba ndetse n'izindi twagiye tuguha maze wagerayo ni byiza gukanda like share comment ndetse na subscription ni ingenzi ukajibona n'izindi ndirimbo zizajya zisohoka kuri front page twashyizeho indirimbo ya Bero ya Calvary ubwo hari indirimbo nyine biri kuri front page niko bijya bigenda buri gihe ikinyamakuru cyose hari inkuru zibanza ubwo niyo twagushyiriye uyu munsi hagataho duha abantu na update cyangwa se n'andi makuru wenda tutari buze kugaruka muri ikiganiro nuko korali The Voice of Salvation ya hari ku itorero rya De George Dimitrova ya muri Maputo muri Mozambique Msumbiji ku munsi w'ejo nabo igitaramo ndakubwira Celestine nakubwiza cyiza cyane narakirebye cyiza cyane narakirebye ku ikoranabuhanga cyane cyari igitaramo kiryoshye cyane byari biryoshye cyane nabo turabasuje rero ko impamvu uriya tuba tuzanyemo niyo update naho hariya tuba dufite audience naho tuba dufite audience baradukurikirana cyane ubwo rero nabo turasuje hanyuma ariko kandi
kadusuze pastoro haguma kwiharora mu buyobozi ntara ivuga butumwa ya Nyakayaga yanyeretse ahantu radio ye ibiteretse muri saro ayumva neza cyane ayumva neza cyane nabandi ba pasteri bakunda abashije cyane barimo pasteri mugira neza twani hariya igakoni na we mu pasteri utagukura ushije nabwo yakora ushije ari abantu babaratetse radio ntakunda agashyiraho kavuga ati naha ngaha naha rwose kandi aho ni hoho hanyuma hagira umwana ushaka gukubaganya urushinge akambwa ati sigaho ariko ubundi urava hano bagabura iby'ubugingo ujya he ujya buriya miziki buriya miziki kubita igihori hori kumva kigiye guturika tujya tubwizanya ukuri buryo ibintu uhora wumva kenshi ujya biguhagama mu bwonko ndetse bikarangira akenshi bije no mu mico yawe niba uvuye ahantu hagaburwa iby'ubugingo where are you going urajya he hanyuma reka mikaza yakizimana Fidele uri mu by'Imana avuga ati nateretse agashinge twahirwa Eugene w'Inyarutarama ati nateretse agashinge gatanu kuri gatanu Jimmy Bizimungu muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika Arizona ati kuri tune ni ndabumva neza cyane Mugisha Philippe mu bwiza bwa Nyamirama komera cyane mani za Jeremy uri ngoma ndetse n'abandi benshi bavuga bati tuko pamoja mukomeze mudutera kamo natwe turabatera kamo habo Mugisha Edouard uri Jarama mu karere ka Ngoma komera cyane ubarikiwe sana ubarikiwe haya hanyuma Jimmy Bizimungu rero Jimmy Bizimungu numwe mu bagize uruhare cyane mu gutoza amakorali atandukanye hano mu Rwanda harimo na korali Ambassadors of Christ kwaki nyine abereye umumambure cyangwa se naririmbyemo uyu mugabo rero turamusuje cyane akomereza umurimo hariya nk'uko ari kukora hariya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika imbabazi akomeje muri Uganda namushikiwe nawe mbabazira baririmbye muri Ambassadors bafite amajwi ari identique muri abaririmbyi bari benshi ariko hari abantu nyine bahita bidentifiye cyane cyane bikoroha cyane na cyane ko mu mateka twakurikiye ise nawe yari umuntu ukunda ibintu by'umuziki cyane yaranabibaraze nkaho yabibaraze kuko ugeze kumva Mile Mbabazi yatubwira hano mu kiganiro abantu kuramya avuga uburyo bagiye papa wabo batoza gukorera Imana ariko kandi cyane cyane kabatoza gukuza impano yo kuririmba rero ni ikintu cyiza cyane burya umuntu yanashimira n'ababyeyi batoza abana babo impano nziza bakiriho kandi izo mpano abana bakazazikuza kandi bakomeza gukurikira umurage ababyeyi babahaye gukomatana n'Imana tanga izindi nzira abantu baganiramo natwe maze mbeshaka abarimbuzi batubwira uko igitaramo cyarangiye bo bashaka ku murongo wa telefone hanyuma ni muduhamagare no kuri 0783 16 1697 cyangwa 0728 6682 63 ubutumwa bwo filimu ragweza kuri 0785 2529 58 kubari mu mahanga ushobora kwandikaho akamenyetso ko guteranya 250 iyo niyo country code y'u Rwanda hanyuma ubundi ukaba watwoherereza ubutumwa kuko iyo nimero iboneka kuri WhatsApp n'ubutumwa bwo ufite turabona ubundi nawe waba uri mu Rwanda waba uri mu mahanga waba uri hose ku isi ubutumwa bwawe bukatugeraho aka kanya tumwe bwa ibuka tugeraho abateza batwi radio ijwi ry'ibyiringiro bakabwumva gatanu kuri gatanu abo kuri application ya TuneIn twaye kaze FM 106.4 ikaze abari kuri application ya TuneIn mwese Imana ibaho umugisha aho mwahisemo niho warukuriye guhitamo rwose kandi ukanezezwa n'umutima wawe kuri kumva iby'ijuru ndabona Moyize Nzabandora ni preza w'ababimbuzi kwaya Moyize uriho neza Mwana Celeste. Mukomere cyane ndi kumwe na mugenzi wanjye Valence Uwimana. Valence ariko yaragiye mu karuhuko kawe kazabukuru. Reka nda akunze kuba mukerarugendo mbandi mu ngendo nyinshi cyane mu yihe. Ariko mba mbakurikije ejo igitaramo cyanyu nari ndimo nkireba rwose narimo nkireba cyane kimeze neza cyane aho muri Kigali Bilingo Church. Yego. Moyize reka mbanze mbazi ushize wari wasaraye ndumva nijwi rimeze neza je nasaraye ariko masengesho y'abana b'Imana yageze uruhare runini amen amen niko si igitaramo cyanyu yaraduhetse cyagenze uko mwabiteguye byarenze ibyo mwari mwateguye byagiye munsi ibyo mwari mwateguye mbega tujyane uduhido n'ido yuko igitaramo cyagenze mu by'ukuri rero ntabwo umuntu yapfa kubona aho bihera ariko ikigaragara cyo byari ku rwego rwo hejuru kandi mu by'ukuri icyo twavuga gikomeye ni uko Imana igira neza amen
Yadaa ikirere cyiza kuko hari hamaze iminsi hasa nashaka kugwa imvura ikarogo ya gahunda zimwe na zimwe. Hanyuma tugiye kugira umugisha tubona biduhaye ikirere cyiza abantu baza bacaye kandi habona. Abantu baritabira niba hari insengero n'indi ziri muri Kigali na ruriya rurimo. Bararwuzura kandi nibyo biba bihaye igikorwa agaciro. Yego. Hanyuma rero tugize undi mugisha udasanzwe. Abantu baritabira pe n'amakorari araza. Wow. Korari zose mwagombaga kuba muri kumwe wazibwira batazimenye bamenye ngo nizihe kandi zose zaraje? Zose zaraje twari twatumiye. Kandi ziza zambaye neza ziza ziteguye ziza zifite imbaraga. Ziri mu bihe byiza pe. Abakurikiye Yesu ya Kacyiru yaraje. Abakurikiye Yesu ya Kacyiru yaraje. Babwire Yesu isa muduha yaraje. Ejo yorumva ni hamwe ahubwo igitangaje ni ukuyihabura. Naranayibonye iririmba yashyize abantu muri mudu ku buryo bukomeye cyane. Light Family yaraje. Hari ikintu Light Family yihariye. Mu makorari yose nanjye nabanza. Nawe ya mbere uzinduka mu kuza kandi gataha birangiye. Rwose ako kantu. Ako kantu. Mbega urayitabiriye byuzuye. Ifite umwihariko wo kuzinduka muri gahunda. Ikagira n'undi mwihariko wo kutagikubwira ngo mutubanze dutahe. Irabitangira ikanabisoza. Gahunda basanze barayikurikiza mpaka uko itangiye n'uko ishoje. Cyane. The Clarion Call Ministry yaraje. Yayo ntiyari kwirirwiza kuko ntibiba yari ihari. Ahubwo iyo mutayihasanga byari kuba ikibazo. Mwana yasanze. Banza n'ubugeyo wayisanga. Harya isizora? Harya hari iyindi? Ushaka kwibagirwa iyi Rusizi y'i Kamembe. Mubiganza byera yaraje. Mubiganza byera di. Mubwire Feres tumva kuvuga ngo ngwiki. Irabishoboye pe. Nziza ni korari ibizi ni korari itagaragaza umunaniro. Rwose byose birimo impamvu yo gushima Imana cyane. Nayo muyinjize mu muryango. Okay, korari zatumiwe zaraje kandi yari ihari. Korari oya ntabwo iraje ya muri UGF. Ndavuga muri UGF mu mujishi. Nayo muyinjize mu mujishi. Urumva nyine ubwo biri hafi aho wenda iri gukomanga iri kuzuza fomu. Irimo iruzuza fomu rwose. Yesi Moyize kuza ni kimwe, abantu kwitabira ni ikindi, hanyuma se zabonye n'umwanya wo kuririmba sonorizasiyo yabagendekeye neza ku buryo nyine abari baje babonye ibyabazanye. Bo birasa naho biba bigoye byose, hari igihe utanga amakuru cyangwa undi muntu akagira ngo hari ukuntu ushimangiye ibitari bihari. Ariko mu by'ukuri ku rwacu ruhande, ku rugero rw'ibyo tuba dushoboye, byagenze neza, abantu bumvise neza, sonorizasiyo yari imeze neza. N'ubusanzwe bariya abantu urusengero rwabo na sonorizasiyo yabo bisa n'ibiteguye neza, ni ibintu ubona byubatse bitari ukutera urutereko. Byagendekeye neza muri rusange. Ntabwo ari za mikoro zicikacika cyangwa se ngo wumve amareturu mutayumva n'ibindi byinshi bijya bigorana muri somo, cyangwa wumve ngo abaririmbyi bari kubanza guhuha muri mikoro mbere yo gutangira. Reka iba yari ingeso y'usanzwe aho ari muhoshye. Ariko ubundi mu by'ukuri wabonaga ko rwose biteguye neza, ari abafite amafanshiri, ari abafite ziriya z'imigozi zisanzwe, byose byagenze neza. Good. Hanyuma se umunsi w'imyaka 25 iyo sabukuru, ubundi iyo umuntu yagize isabukuru tubona ahabwa impano, iyo ari umuntu nyine ufite abantu bamukunda bamuba hafi, icyo gikorwa nacyo hari urukundo mwabonye mu mpano mwawe, ubushize waravuze uti si inkunga ni impano, umuntu wagize isabukuru ahabwa impano. Nabyo byagenze neza Bwana Moyize? Ndabizi koko kutabona ko kukongeramo muri gahunda. Naba akazi kaba kananiye. Hari impano zitandukanye bitewe n'izo buri wese ashoboye. Bitewe n'uko n'ubundi nyine babonaga ko umurimo tukiri gukomera.
ibikorwa rero duteganya bitandukanye mu murimo w'ivuga butumwa abanyamuryango bemeye kubishyigikira kandi batangira no kubikora. Zimwe zavugiwe mu ruhame bari bahari barazikurikiranye, izindi ziza zipfunyitse ubwo zizafungurwa n'abo bazipfunyikiye. Ariko byose byagenze neza. Murashimira abandi rero by'umwihariko muri kino gikorwa, bishobora kuba ari benshi ariko hari ab'ingenzi cyane cyangwa abo muhimbuka hafi wabatangaza, hanyuma ukatubwira n'ikirakurikiraho nyuma y'ibi tukakureka ugakomeza kuruhuka. Mba abo gushimirwa ni benshi ariko urumva ku ruhande rw'imbere haba hariho itorero n'ubuyobozi bwaryo, kuko nibwo nanone budufasha kugera kuri ibyo byose. Ari uburyo bwo kuorganiza, gutumira amakorali, guhabwa aho gukorera, byose uruhare runini ruba rufitwa n'itorero. Byaradufashije ku byari bikenewe, igikorwa kigerwaho nta zindi mbogamizi zibayeho. Abandi dushimira cyane ni itangazamakuru ritandukanye ryakomeje kudushyigikira no kuturangikira abagomba kwitabira iyo gahunda. Abanyamuryango bacu bo nubwo byari ibyabo, ariko siko buri korali zose zibigiriramo amahirwe angana gutyo. Abanyamuryango bacu bagize uruhare runini rukomeye kuri buri gikorwa cyose, haba mu myiteguro, haba mu gikorwa nyirizina, no kuduha icyizere cy'ibindi duteganya ko bazakomeza kutugaragariza ubufatanye. Nabo gushimirwa cyane. Ntabwo rero nabura gushimira by'umwihariko amakorali twabanye, imvune yagize, imbaraga yatanze, urumva ni ikintu gikomeye. Hari amakorali rero atari yambaye n'iforome ngo aririmbe, ndavuga abaririmbyi benshi batandukanye. Yego. Bamwe mu mujyi wa Kigali n'ahandi. Batweretse urukundo rukomeye rurenza uko twe tubitekereza, amakorali amwe n'amwe yari yagiye kuririmba no mu zindi gahunda bari bafite ariko bigasoza naje naho turi. Agaciro tutazibagirwa, tutabona urugero tukigeraho, ariko byaradushimishije cyane cyane. N'ahandi hirya no hino twagiye dukora ivugabutumwa ku matorero atandukanye, abakristu baho baraje baza kwifatanya na korali yabo bakunda. Ubwo nyuma y'iki harakurikiraho iki? Harakurikiraho ibisigaye. Wabitubwira Bwana Moise? Ubu mvana intego n'ubundi ryari ivugabutumwa. Tugiye gukomeza dutegura indirimbo nyinshi zitandukanye kuko ubushobozi burahari. Tugiye gukomeza kubahiriza amagahunda y'abadutumira, kubera ko n'ubundi uburyo bwo kubageraho nabwo burahari. Tugiye gukomeza kubaka korali mu buryo nyine yakora umurimo kandi ikabikorana umutima mwiza nk'uko bisanzwe. Ibyo rero nyine biratanga icyizere cy'uko n'indi mishinga yose iteganywa izagerwaho kandi mu buryo bwiza. Turagushimye cyane Moise Nzabandora, perezida wa korali y'ababimbuzi yo ku Muhima, kuba tuganirije ku bw'imigendekere y'igitaramo yaraduhetse mwizihiza imyaka 25. Mukomeze mukure mugejuru muzizihize na 50% why not. Okay, murakoze cyane kandi namwe sabaho mugejuru. Murakoze cyane. Murakoze nawe. Sawa. Valensi igitaramo yagiteguye neza kose yagikurikiye kuri YouTube cyano. Ntabwo byahunduye ko nkijyamo kandi nari nizeye ijana ku ijana ko ndajyayo, ariko ndavuga ni iyo byanze hamwe koresha ahandi, koresha ubundi buryo bwose. Nakirebye cyari igitaramo cyiza cyane, korali zabonye umwanya wo kuririmba. Numva uko zitabiriye ngo bazihita nyinshi. Oya, bakoresheje igihe neza, bakoresheje igihe cyabo neza. Korali ziraririmba, bizera bicaye mbareba baririmbana na korali. Abatanga inkunga bahabwa umwanya, batanga inkunga. Na Kongo si inkunga, ni impano. Ni impano. Abatanze mu madorari, abatanze mu manyarwanda, abatanze kashi, ndetse n'abazanye n'abasezeranye, byose birakorwa. Korali ziraririmba kuri iki gitaramo cyageze mu masaha 3 kikirimo. Ye kabisa. Ibyo bintu rero ni umuteguro mwiza nk'uko wabivugaga. Byari twavugaga nyine gutegura kubahiriza gahunda, mbese ibintu byawe ntibigaragaremo parapara, kugira parapara bikagaragara ko ari ibintu wahaye umwanya, wateguye koko, utari guhuzagurika. Icyo kintu rero ni ikintu cyiza cyane
bara muri kiraje gitaramo kandi urumva baravuga bati twabonye ibuye ryo gutarukiraho kugira ngo nindi mishinga dufite mwivuga butumwa dukomeze kuyigeraho cyo rero ni kintu kiza cyane myaka 25 Celeste ntabwo ari ubusa abgarubusa bagaragaje ubuhanga mu gutegura ibintu kandi nyine ubundi nicyo kiranga abagabo cyo kiranga abantu babagabo kumenya gukoresha neza igihe kumenya kurarika kumenya gukorana n'itangaza makuru kumenya gukira abantu baragufasha muri protocol ku buryo buri kimwe cyose kigenda uko gikwiriye kuba kigenda hanyuma izina ry'Imana rigahabwa icyubahiro n'abana bayo biyemeje kwikorera bakishimira ko ibintu byagenze neza ari kiruti cyose nta kiruti cyo twashimira korari aba bibuze tuvuga tuti mukomeze mukure muje ejo korari yakoze amavuna menshi korari yamaze gukomeza gukora indirimbo nyinshi korari nyinshi korari umuntu yavuga ati nti ushema no kuba nanjye nyikigikira donc igakura igejuru ibintu bikagenda neza cyane ni na korari imaze kuwasereye cyane niko navuga ariko nari z'abagabo cyangwa z'abasore zimwe na zimwe usanga zifite parapara ngaho abantu bazitumiye barabyemeranyije ku munsi ntibagiyeyo ibyo bintu ntabwo ndabyumva ku babimbuzi kuko bibaye kabiri gatatu biga byantakayo cyane nabishaka bitugeraho ariko ababimbuzi gahunda bemeye barayikora bakayikora kubona ko ari abantu b'abagabo nyine n'abantu b'abagabo ni ikindi mbakundira n'abantu bari serious n'abantu kandi bakora ibintu ubona nta pressure cyangwa guhubuka Valens yitwa Jean Bosco Manirumva yaririmbye muri korari urugero mubayitangije biba ngombwa ko ajya gutura za Nyagatare ariko n'ubundi ntiyarekeraho akora indirimbo aravuga ati amateka yakora hari urugero mwaraganiriye rero akubwira byinshi birebana nawe ndetse na korari urugero ndetse n'uburyo umurimo ukomeje reka tumwumve hanyuma turaza mu kanya kwita abantu Manirumva uwo ariwe neza Manirumva Jean Bosco narinjye muri korari urugero nanjye watangiranye nayo ndi kumwe n'uwitwa Ntagira Sigara mu isi y'igereza fani nyuma tugenda ndi bavandimwe ariko ubu twakora n'umwisayi nawe yanjye kudufasha mu buryo bwo gusoza korari iyo korari rero bose kuzanira mu kigano mwane natangiranye nayo none se uwo Eliza Fani aracyariho bimeze bite iraho irakomeye nta kidasigara Eliza Fani ubona na niwe perezida wayo kandi ni umukuru w'itorero ku itorero ryavuga mu ntara ya Karisimbi aho korari urugero iri none se Maniro abantu baje kukubura nyuma muri korari urugero ubungubu uri kubarizwa he indirimbo amateka ya korari urugero ndagira ngo none haba ariyo dukubitaho umusumari yakuje mu bitekerezo ite yazamutse mu nganzo yawe ite indirimbo y'amateka y'urugero kugira ngo nyitegure mu buzima bwa
yanje ndatekereza ko kugira ngo abantu bamenye byakomotse kuba narabaye muri korali rugero nagerageje rero kuvuga ko kwikora ndayikunda cyane kuko nkumva mbese ikora benshi bayigira ku mavi iyo korali rero ishaka uburyo bw'uko navuga amateka yabo kandi nabakomeza kugira ngo bakomeze babe ku murimo hano utangira uvuga uburyo korali yatangiye umurimo 98 yishimye ifite imbaraga ariko yageramo hagati nk'uko bivuze akaza urucantege bamwe bagasinzira abandi bakagenda bava mu murimo nabangaba bonyine korali yaba yarabuze bavuye mu mubiri abangaba ugenda uvuga barimo na mukuru wawe nabonye wavuzemo navuzemo nsengiyumva uwo yari perezida wa korali mvugamo Hashakimana yari umuririmbyi uririmba reto yarashinzwe disipuline muri korali mvugamo n'uwo mukuru wanjye Frahat Eugene nawe yari umujyanama w'iyo korali ubwo rero hari n'abandi navuzeho ku ruhande bavuyemo gusa ntaribo gusa kuko hari n'abandi ntashoboye kuvugamo hari ko uwitwa Martin waririmbaga ijwi rya tenoro nawe yavuye mu mubiri hari uwitwa Nzarerwa n'Imana nawe waririmbaga soprano nawe utakiri muri korali ntavuze icyo gihe mbese iriya korali yahuye n'ibibazo ibura amaririmbyi benshi ariko ikinejeje ni uko iyo havuyemo umwe hasubiramo babiri korali na n'ubungu birakomeye birumvikana ko korali yanyu yatakaje abaririmbyi kandi batari bake ariko se byaba byaratewe n'iki ni icyorezo cyateye mu gace k'iwanyu hariya muri Karisimbi cyangwa n'uburwayi kurwara umubiri ugacika intege kugeza aho umuntu arinze kuba yasinzira hari umwe wagize ingorane yaravuye mu materaniro ni kuba yamukubise uwo witwa Hashakimana abo bandi bo bagiye bicwa n'uburwayi busanzwe hanyuma mani rumva iyi ndirimbo nyuma yaho uyishyiriye ahagaragara mboneraho no kugushimira ko wayikoze neza mu mashusho ndetse no mu muziki wayo uyimbye neza cyane aho uyishyiriye ahagaragara se ubutumwa korari urugero abayisigayemo babwakiriye bate hari uwitwa Bazirakeza Damoro yampaye mesaje ambwira yuko yagarutse nawe yari mu bari barataye umurimo hari undi witwa Mugabo Ushaka Poste nawe yaje kumbwira yuko afite icyifuzo cy'uko agiye kugaruka umutoza rero nahamagaye witwa Izayi we yasubijemo no mu ndirimbo asura korari urugero iyo ndirimbo ndifuza nayo ko nzayikoherereza ivuga uko yasuye urugero n'uko yakiriye ubutumwa namuhaye imesaje yumvise mu ndirimbo we ariko ntabwo yari yarataye umurimo n'uko yari yaragiye ahandi hantu kurahari we ntabwo yigeze ata umurimo kuko na n'ubu ngubu aririmba muri korari yitwa Biyemeje yo mu Rubaya muri Congo kandi akaririmba nanone ku giti cye ni ukuvuga ko nyuma yo kubona iyi ndirimbo yawe yaje kumva ibyifuzo wari uri mutangamo by'uko abakiriho mu zindi nshingano bagikomeje umurimo ariko bakajya nabo bagaruka gusura korari urugero yaje guhimba indirimbo nawe agusubiza ko yumvise ibyo byifuzo kandi yabishyize mu bikorwa araza rwose iyo ndirimbo yarasubije iri ku mbuga nkoranyambaga duherutse kuyikora iracyari odiyo ntabwo yo irakorerwa amashusho ariko turi kuyitegurira amashusho kuko ni ubufatanye bwanjye hagati yanjye nawe kuko nari nabyifuje yego hanyuma mani rumva ubuhanga bwo gutekereza gukora script y'indirimbo yawe ikasohoka mu mashusho meze neza ku buryo ubona n'abantu bayikunze cyane nk'uko imbere yanjye nicaye imbere ya mudasobwa
ndi kureba imibare y'abamaze gukurikirana indirimbo yawe uyishyiraho warufite umubare mutoya w'abasubscribers kuri channel yawe ariko ndabona nabo baramaze kuzamuka bageze mu 408 gutyo basaga ubu ndabona abantu bamaze kuyireba nta mwakura ashira wishyizeho bararenga 285,000 comments z'abantu zagiyeho zirarenga 142 ibi bivuze iki wowe kandi wabifasha ibi bintu byanyeretse yuko abantu bakunda korari urugero ndatekereza cyane ko atari ukuba ari njyewe gusa barebye cyangwa se ngo bagire bumvise ubutumwa bwiza buri muri korari urugero cyane cyane ko nabo bayikunda cyane niyo mpamvu cyane bayikurikiranye cyane kuko n'ubundi bari bashaka kumenya amakuru ya korari urugero n'ibikiriho bakimara kumva mvuze amateka y'urugero rero bagize amatsiko kumenya icyo nshaka kuruvugaho ni nayo mpamvu bayikurikiranye cyane rero ni amahirwe byumvikana ni urugero bakunda cyane Mani rumva sinzi niba uruzungu ugerageza kurwumva ariko hano kuri kuri channel yawe ya YouTube Mani rumva Jean Bosco ndabona hari uwanditse mu ruzungu avuga ati blessings from Qatar I have played it more than 5 times wabarashe gusoma I comment kuko kivuga bo comment ivunda kwikurikirana cyane n'izi cyarwanda kuko rurimi rw'ikizungu ni ruke kuri je ntarwo nzi ngira ngo hano arasobanura yuko tugenekereje mu kinyarwanda aravuga ati rwose Imana ibaho umugisha ndi muri Qatar mu gihugu cya Qatar ati iyi ndirimbo nayikinnye inshuro zirenze 5 niko avuga hanyuma witwa Gatanazi Bosco nawe yaravuze ati Imana ikomeze kwagure ati nari narakubuze narabuze korari urugero ndetse n'impano yawe n'ijwi ryawe ry'umwihariko hanyuma uyu nawe akavuga ati ribuka uyu mugabo nanone ndonge ndamwibutse avuga wowe ati ndamwibuka mu Kingogo mu Karekangororo korari urugero yadusuye aririmba muri mu ndirimbo yitwa Ikirema hanyuma uyu nawe akavuga ati mwene data mani rumva ndanezerewe kongera kukubona no kumva uhimbaza ati emotion ni nyinshi ariko ndabasabira ngo Uwiteka baguri mukomeze umurimo kandi na bene data bari bagize korari urugero basinziriye hari ibyiringiro byo kuzababona muri cya gitondo cy'umuzuko ati imiryango yabo kandi yacu ni ukwizirikana igihe tugitegereje hanyuma kandi ndasoreza ubutumwa bwo ni bwinshi kuko nabivuze ni comment zirenga 140 na zashyizweho hano uyavuze ati birakwiye rwose ko korari urugero yongera kuvuga ubutumwa wowe uwutangije Imana igukomeze ube itangiriro ryo gusukura umurimo ni nyinshi hari n'uwavuze ati yavuzemo umutoza witwa Izayi ati ubu yabaye pastoro muri Congo yaba yarabaye pastoro cyangwa n'ukwibeshya nibyo kuri yabaye pastoro gusa ariko muri iyi minsi ntabwo ariwe ku mpamvu z'uko ahantu yakunda gukorera cyane yakunda guhura n'abantu b'abamabandi ajye mu memuriko bikaba ibibazo hanyuma Mani rumva karame ndagira ngo utubwire izi comment abantu bashyize kuri iyi channel yawe hari imbaraga zaguhaye hari imbaraga zaguteye hari morale zakongereye mu murimo hari imbaraga zampaye kandi binyereka yuko abantu bankurikirana kandi byagiye bimba n'imbaraga bikanyereka ko bashyigikiye cyane cyane ko no muri iyi minsi ibyo ngira managize amahirwe YouTube nayo hari icyo yamariye kugira ngo indirimbo zaje zikomeze ngo n'izindi ni ukuvuga ko YouTube nayo hari icyo yarebye iravuga iti uyu muntu akoye kubona kikomeza kumushyigikira kugira ngo akomeze gutambutsa ubutumwa buri gufasha imitima y'abantu bangana gutya basaga 285,289 mbona hano rwose yarabikoze hanyuma se indirimbo uyikora ndabona wayikoreye ahantu hatatse cyane hari bitoshye ariko kandi haragaragaramo n'imva z'abantu bigaragare ko ahantu ari ahantu hirimbi wabitekereje ute nabitekereje ku mpamvu z'uko nta nari namfite emosiyo mbifite umubabaro kuko korari urugero ndayikunda cyane byatumye rero n'ubundi kubera ko cyane icyo nari ngiye kwibandaho cyane ni abavandimwe bagiye basinzira niyo mpamvu nayikoreye ahantu hegereye amarira iyi ndirimbo yawe kuba yarazamuye emosiyo z'abantu benshi cyane hari abagiye bavuga bati ndayipureyinga kenshi cyane cyangwa se
ndayikina kenshi cyane sinyihaga nanjye ubu tuvugana nakubwira yuko ntarayihaga nubwo maze kwireba inshuro zirenga 20 wowe ubwawe we yaturutse n'indirimbo wumva umeze ute yongeye kwisura mukayireba nyuma yo kuyikora numva bishimishije cyane byanteye n'imbaraga ubu niyo mpamvu nkomeza gushaka n'ini hariho n'izindi nakoze ariko cyane cyane numva bindeye imbaraga kandi so kubivuga gusa ndifuza ko imbaraga nagakoresha nifuza ko nakomeza kuzifatanya n'urugero kugira ngo tuzagire iherezo ryiza barindi bakorara urugero uyu munsi wa none bari muri korari barimo na seti ubwo mvuze uwonzi cyane seti kuko niyo tujya dukunda kuvugana cyane baba baraguhamagaye bakubwira bati indirimbo wahimbye hari ingaruka yatugizeho nziza kuko nabikubwiye cyane cyane abo bantu nahamagaye ngo bagaruke ku murimo na bamwe bari kure batari begereye kora urugero nifuje ko dusura urugero kugira ngo ngire imbaraga abo nibo cyane twavuganye ni nabo bambwiye ko ari ibintu byiza byabanejeje bambwira bati warakoze kudutekerezaho cyane Imana iguhe umugisha baravuga bati rero ni byiza turifuza kugira ngo icyo watwifurije cyo gukomeza umurimo ni ngombwa ngo tugikore ya mani rumva ndagushimiye cyane ku bwaka kanya uhaye radijwe ry'ibyiringiro ariko ntarasoza ntarakwaka mikoro wagira ubutumwa ugeza ku bantu bakurikirana izindi ndirimbo zawe ntabwo arizo zonyine hari n'izindi wagiye uhimba yitwa umwaka mushya hari n'iyindi igendanye n'icyorezo cya coronavirus wahimbye ivuga ngo imigambi y'abantu siyo y'Imana n'izindi zitandukanye muri rusange abakurikirana ubutumwa buri mu ndirimbo ziri kuri cano yawe wagira cyo ubabwira byumwe hariko ndashimira cyane radio ijwi ry'ibyiringiro cyane cyane kuko nayo urumva ndabishima cyane kuko mfitemo amavandimwe bakurikirana cyane kandi kuba mu ntekerezo cyane rwose Imana ibaha umugisha ikindi nabwira navuga ni kuri korari nababwira nti bakomeze umurimo rwose kandi turi kumwe icyo badutekerezaho kizagire iherezo ryiza cyane cyane niba abantu badukunda badukundira ibiturimo kugira ngo tuzagire iherezo ryiza nanone ndashimira cyane abantu bangurikirana ari abari hanze y'igihugu hari bo ku Burayi hari muri Amerika ndetse no muri New Zealand henshi mbona bangurikirana abo bantu bwose ndabashimira mbabwira ko bakomeza kutubera ku mavi kubikora ntabwo ari imbaraga zacu ahubwo twasaba imbaraga y'umwuka wera kugira ngo ari twe nabo ibyo tubabwira tuzaraganwe nabyo nimero ni 0782 5596 97 Mani rumva Jean Bosco ndagushimiye cyane ngira nti Imana ikomeze igukoresha umurimo wayo urakoze munyamakuru uwiteka bwo mugisha uyu mugabo buryo aririmba wagira ngo ni benshi ariko kandi no umuriri aririmbamo ni wa wundi wa wundi w'urugero nyine bavuga ko bakoresha icyo bita body language body movement body movement icyo uririmba ukakigaragaza no ku mubiri wawe ni bavuze kuryama ka akaryama hasi niyo yamaze gukorana imbaraga nawe umubonye rero uburyo acinyira ukweto hano yakubita umurindi burya
azamuka ukabona koko nyine ibyaririmba arimo ajyana nabyo avuga ubuzima ikora urugero yabayemo nigiye inyuramo kandi avuga ndetse na bamwe mu batayo murimo ati mugaruke ya bibwira ko abafite amatwi yumva ashobora kuvuga ati agakomangwa nibijwi akavuga n'umwe mu murimo n'umwe tuganira aramwe ati ubu ngubu hari bamwe babonye indirimbo baragaruka bari barataye umurimo bari muri kora rugero bagarutse ambwira abandi nabo bagiye kure bagarutse gusura kora rugero hari uwo yavuzemo witwa Isaye uba muri Congo yavuze ko nawe hari indirimbo yahimbye yamusubiza asubiza iyo ngiyo asubiza ubwo butumwa buri muri iyo yabivuze nko mu kiganiro ko bubahaye indirimbo bazashyira n'ubundi kuri YouTube so twamushimira rero ko nyine aho yagiye n'ubundi yakomeje umurimo kandi n'ubundi nakomeze nyine akangure n'abandi mu buzima birashoboka ko umuntu nyine yacika intege ako yabonye abamuhwitura burya biba byiza kandi noneho agakomeza mu kuririmba n'ubundi muri wa mwimerere wa korari urugero nabyo bikagenda neza urumva ko nawe nk'uburyo aririmbamo birumvikana rwose ko yakomeje muri wa mujyo wa korari Okay, reka tuguhe muzindi updates ziriho nuko Philadelphia Force Family kwaya yara ku itorero rya Kabarondo mu ntara y'ubutumwa ya Kabarondo muri Filipi y'Amajyepfo y'Iburasirazuba bw'u Rwanda nabo baravuga bati dufite igitaramo cyo gushima Imana kuri iyi sabato tariki ya 17 z'uku kwezi rya 17 na gatandatu tariki ya 16 igitaramo cyo gushima Imana aho rero Philadelphia Force Family kwaya yari ya Kabarondo nyine izaba iri kumwe na N Hakore y'Ikanombe Bright Family Singers Hosiana ndetse n'abatahajiro iyi rero Philadelphia Force umuntu yavuga ko ari Kabarondo ni korari ikomeye cyane iri gukora mu rwego ruhambaye korari ndumva maze kuyibona izi Kigali nka gatatu ahari ibyo nibuka nayibonye iza ku Muhima nayibonye iza Ikanombe ari nayo mpamvu iyi N Hakore y'Ikanombe izaba iri kumwe nayo N Hakore ngiya imwe twajyanye muri Tanzania nayibona hari Ikanombe ndetse kandi ndumva narayibonye nanone iza no mu Gatsata urumva korari nyine iyo ari korari yitwa ko ariyo mu ntara ikaba n'i Kigali itumirwa ikaririmba na korari z'i Kigali bagatumirana iyo bakagirana iyo jemeraje burya bifite ikindi bisobanuro bafite igisobanuro rwose urumva rero baravuga bati muzaze dufatanye gushima Imana kuri iyi sabato kuva ku isaha saa saba ikabarondo bavuga bati muririmbire Uwiteka ishimwe mwa bakunzi mushime izina rye ryera zaburi ya 30:5 bati muze mubane na Philadelphia Force Family kwaya ibintu bizagenda neza cyane zaba bimeze neza cyane ari Kabarondo harabo nabonye bandi Kigali batangiye kumbwira bati Celeste hapo tutakuwepo kabisa bazamanuka bakajya gufatanya ni icyo kintu abanyakigali muzamuke niba abantu bo mu ntara bumva ibitaramo muri Kigali bakimanukira bamajyaruguru abandi bakava iburengerazuba abandi iburasirazuba abandi majyepfo bakaza mu rwa mukuru Rwanda nibwira yuko nabo ari mu murwa mukene namwe gusohoka mu rwa mukajya mu ntara mukumva umwuka waho mukanareba ibyiza mugashyigikira korari zaho kugira ngo nazo zitere imbere zizamuke zigere ku rwego rushimishije ibyo rero hanyuma reka tugaruke hano mu Kigali tugaruke i Kigali twerekeza ariko muri IPRC twerekeza mikoro muri IPRC korari yitwa Beroya Beroya Singers igitaramo nabo ni ugushima Imana ikintu gikomeye twarangira abanyakigali ndetse n'abandi bakunda indirimbo ziririmbwe mu buryo bwa gihanga Iberoya baraje bumva kuririmba ariko korari yatumiye nazo korari z'abataramu sana n'abahanga korari zibizi neza Senders God nta jwi ryabo ridafite uburyo ryanditswe oya ijwi ryabo rirabaze riranditswe bagusobanura bati twagendeye ahangaha n'ahangaha kugira ngo indirimbo tuyikore gutya bitandukanye n'indirimbo nyinshi tugira abantu nyine aratekereza akandika ubundi agashyira hariya ariko mubwira uti wenda iyi ndirimbo mu buryo bwa gihanga yandikwa ite isomwite ibyo bintu ntubimubaze ya Kigali English Church noneho ecodiciel Kigali English Church Kigali Bilingual Church nayo ni korari
kabisa ibizi ni korari ibyumba cyane urumva rero ni korari eshatu eh ubu buke bwazo nibwira ko zabo umwanya wo gutuma korari zibona umwanya wo kuririmba abantu bakabyumva bihagije abantu bakaririmbirwa bihagije bagashiripa uko kuririmba mu buryo bwa gihanga abakunda indirimbo zimeze gutyo zazindi twita indivantiste ye ndirimbo za kabisa ubwo turaza kumenya niba kwinjira IPRC bizaba byoroshye nicyo gisigaye tumenye byinshi turi kumwe nabo rero bamaze kugera hano muri studio kugira ngo tubakire gato cyane tubanze twumve kuri indirimbo bavuga bati garukiraho yizamure rwose ntago mfa kuririmba gutya gusa ntago apiye dekorahiye burya indirimbo abantu baje bigana kandi abantu baje bigana baje no mu gitura gikumba nka hari nka korari yishishuye iyi na na indirimbo ko izi ntizishishurwa ntago ntawa wayishishurute ubwo yashishurwa nyine n'undi muntu uri muri muri rugo nyine ni bya biro ngo hakopera umuhanga n'ubundi okay turi kumwe n'abo muri studio za radio ijwi ry'ibyiringiro kugira ngo tuganire ku byinshi gitaramo cyo gushima Imana aho turi kumwe na vice president Sanzabandi Jackson akazina ka masengesho uyu harya bigaga primaire Jackson ni gahariya igikomero yego bigaga muri primaire ariko nkunzi eh wize igikomero eh iyi ndamuzi yabaga kwa directeur wacu eh gore ndamuzi nyina rumwana yiga primaire none ni president ni vice president wa korari ah good Jackson ikaze muri studio zaba ikaze murakoze cyane namahoro namahoro buriya Beroya wayisobanura gute Beroya muri bande hari umuntu avuze Beroya wamusobanura ko ari iyihe Beroya Singers Beroya Singers ni umutwe w'abaririmbyi waba Adventiste umunsi wa karindwi ubarizwa mu itorero rya IPRC Kigali hariya muri iriya shuri ryariya Kicukiro aho niho dukorera umurimo buri irayingayinga imyaka ingahe itangiye uyu murimo icumi ni buriya guhera muri 2014 twatangiye umurimo n'ubu turacyari mu murimo wow mutangira ndabyibuka mwabitangiye neza none murashya birimo neza Imana ibaho umugisha amen yanumva umugabo witwa Pascal sinayo byavuga ati yo korari akunda kubavugaho cyane hanyuma turi kumwe kandi na Akingeneye Imacre ni sekretari umunyamabanga w'iyikorari cyangwa se umwanditsi ubyita uko ubishaka umwanditsi ariko akaba n'umunyamabanga Imakire ikaze muri studio za radio ry'ibyiringiro murakoze cyane muhagaze mute se tumeze neza mu murimo w'Imana turakomeye turashima Imana tumeze neza turashima mushingira kuki muvuga ko mumeze neza tumeze neza kuko turi kumwe n'Imana kandi dushoboka byose na Kristo duha imbaraga umuntu bw'Imana rero turashinganye nakorari nyine y'abanyeshuri urumva bamwe baza bagenda abandi baza bagenda abandi baza bagenda ntabwo bibaderanja ngo bitume mwatakaza umwimerere cyangwa se n'ubushobozi n'icyo ugasanga korari ntigira ishyikizo birumvikana mu banyeshuri promosiyo imwe iraza n'indi ikagenda ariko burya communication nicyo kintu cya mbere burya muri korari mu murimo uyu dukora aho umuntu ari hose n'ubundi umurimo ukiri wa wundi abari ku ishuri bari present buri munsi barakora ariko natwe tutakiri ku ishuri turakora amatelefone nicyo abereyeho nimba ari umunsi wa repetition ukabyibuka ukarepeta dufite umutoza ukamuha updates tukajya n'ikindi gihe cyo guhura ariko tukagira ibe byo guhura n'ubwo utakira umunyeshuri ariko tugomba guhura kugira ngo dukomeze twiyubake kugira ngo none dukuremo cyacyuho cyo kuderanja bamwe barahari abandi bagiye n'ubundi tukakomeza tukagira ibe byo guhura na mobile roman igakora akazi kayo neza nabari hanze y'u Rwanda igota amasibi
bagakomeza bagakurikirana na updates za korali cyane rwose western union ni gakora world limit gakora msf gakora na momo oni sawa yakano ni keza cyane umuntu abarinzi bangaye secret ubu ngubu muri bero ya kubari present baboneka cyane turi kugira muri 25 ariko akenshi buri dutumiye asanga tuba turi muri 18 ariko ubundi turi muri 25 Jackson kuki mwahisemo iyi njyana urumva abanyeshuri akenshi niyo mwatangiraga n'abantu bakunda ambiance zandirimbo nyine ngo ayi yumva hari utuntu tumukire ubundi twongera nakandi niyo mwatangiranye injyana niyo twatangiranye ariko tugenda tuyimprovinga yego buriya ufashe nka umuzingo wa mbere indirimbo twakoresheje ukumva n'umuzingo uyu muzingo wumva bi ari injyana ijya kubimwe ariko harimo improvement uko tugenda turushaho gukura ntabwo dukuza igihagararo gusa yego dukuza n'ibikorwa wow ni muri urwo rwego rero unjyana ntabwo twigeze duhindura rero gufata iyi njyana buriya erega abantu bose nago twagira injyana imwe kuko abantu banakunda n'ibigihe bitandukanye bamwe bakunda iyi njyana abandi bagakunda iyi njyana uko nguko rero niko usanga mu badivantisti harimo injyana nyinshi bamwe baririmba stili iyi ngiyi abandi bakaririmba iyi ngiyi n'abumva bakumva ibintu bigiye bitandukanye ni muri urwo rwego rero mu njyana nyinshi zibaho iyi ngiyi bisa naho ariyo twahisemo kuririmbamo navugaga nti birabarohera kwisangamo n'urubyiruko urubyiruko rw'ubu nyine rukunda za zindi zibashita urukuntu injyana ni injyana ubundi y'abahanga cyane cyane ariko abandi batari abahanga hari igihe rwose binamubihira kumara ibimuryoheye biroroshye ko abanyeshuri bayiyumvamo vuba bo bayiyumvamo bayiyumvamo kuko tugenda tubona uko tugenda aho turirimbye by'umwihariko nko muri church yacu turabibona tubona ko muri church yacu harimo stereo zigiye zitandukanye ariko n'ubundi nk'uko harimo abakundiye injyana hakaba n'abakundiye ingiyi ariko muri rusange bayiyumvamo nubwo nk'uko bivuze ni injyana bisaba kwiga dufata yego dufata igihe tukabiha umwanya tukiga nubwo bitagenda neza ijana ku ijana ariko twe mu mikorere yacu tuba twagerageje ku maximiza uko dushoboye rero nk'uko mwabivuze niyo mpamvu dukura mu buryo bumwe cyangwa ubundi kuki uyu mwimerere nyine mwatangiranye muvuga muti ni nawo dushinzeho cyane udahinduka kandi abanyeshuri bagenda bahindagurika nyine bitewe na promotion donc ndibaza ngo fondation ituma cya kintu bavuga bati ibi ni byo byago kandi abanyeshuri bahindutse none haza abandi ngo bayobora batavuga ati oya bana ibi bintu biranagoye bitwara n'umwanya reka twiririmbire bya bindi byihuta by'ubungubu impamvu ni uko nk'uko nabivuze muri EPRC mwe amakorali agiye atandukanye abanyeshuri baje ari bashya iyo bakihagera ari bashya amakorali yose akaririmba umuntu yumva injyana runaka akaba oriente muri iyo ngiyo ni muri urwo rwego yo turirimbye n'ubundi abaza kutujoininga ni abari basanzwe n'ubusanzwe bumva iyo njyana bakumva barayikunda akaza kuko tugira korali hari Beroya hari Last Voice hari Angels Melody hari Zop singa by'abasore gusa nayo irahari kuko aho wiyumvishe werekezaho abiyumvishe muri injyana yacu baraza noneho bagakomeza uwo mujyo niyo mpamvu nta gutandukira kubaho ni nk'ubwo umunyeshuri nyine nibaje kwiga muri IPRC yarahisemo kwiga civil engineering ubwo nyine araza akabikurikira kandi akabifata ubwo n'ubundi nawe yavuze ati mpisemo iriya njyana nayikunze biba bivuze ngo bayi committed yo kuza yo kujoininga agakomeza uwo mujyo kandi bikajyamo neza yego yego sekretari yakingeneye karame umuti turashima imana kuri iyi sabato tariki ya 16 z'ukwezi kwa gatatu 2024 kuki kandi muzashimisha imana iki wenda umuntu yavuga mu bigendanye na mu buryo bw'agashya muzaba munazanye muri uko gushima imana yego murakoze nk'uko perezida atangiye abivuga uku kwezi kwa gatatu turi kuzuza imyaka 10 ya imaze so impamvu ya mbere ni ugushima imana ko tumaze imyaka 10 turi mu murimo nk'uko konseri yitwa umwami w'abami niwe wadushoboje iyi myaka yose tukaba tukiri mu murimo wayo hanyuma udushya turahari ni twinshi
ntabwo ndivuga ngo tuje twitwaje ibi ubu muri iyi concert dufitemo volume ya kane ndi muzingo wa kane w'amajwi yego nayo yitwa umwami w'abami hari n'izindi ndirimbo turi kubategura zenda kujya nzi z'amashusho zigaragara wow ye rero urebye impamvu nyamukuru y'iki gitaramo n'impamvu twashyize mu kwa gatatu tuzaturi kwizihiza isabukuru y'imyaka icumi dushima umwami wacu wabanye natwe muri imyaka icumi kandi namwe tubagezaho tumaze muri urwo rugendo rw'imyaka icumi n'urugero tumaze gukuramo urugendo rwacu wow byiza cyane hanyuma ubuntu yavuga yuko protokole naho igitaramo kizabera hayambo ya IPRC biri gutegurwa gute nyirizina n'abadukurikiye ari abakunda kugenda muri campus yanyu ese buri wese ashobora kwinjira abanyeshuri asabwa kwiregistaringa mbere bimeze gute bimeze bite mwese tubahaye ikaze mbere na mbere nta limit iriho abantu twese dukunda indirimbo z'imana turatumiye muri IPRC Kigali so nta limit ihari nta condition zihari abantu bose bahawe ikaze hanyuma protocole se nta protocole idasanzwe umuntu wese wiyumvamo kuba ari kumwe natwe kandi nicyo gitumye turanga kuri muri aya masaha no kugira ngo tubarikire buri muntu wese kuzabana natwe kuko urebye intego dufite nyamukuru igitaramo cyacu nta muntu utakifuza kuba hari ikindi cya kabiri twashyizemo amakorari make nk'uko wabyumvise kugira ngo abantu bakunda indirimbo bazabona umwanya uhagije wo kumva indirimbo z'imana gusabana n'imana ubundi muhawe ikaze pe Jackson muti turashima imana kubwo imyaka icumi tumaze mu murimo ndibwira ko wenda hari ibindi birenze ibyo ngibyo niba bihari urabivuga hanyuma natubwire kuri iyi selection mwakoze kugira ngo ufatishe korari ebyiri icyarimwe sendas god na ecodisiyel izi ni korari z'abahanga korari z'abahanga kuzibonera umunsi umwe bifite igisobanuro yesi tujyane muri ibyo byose ni ukuvuga ngo icya mbere ni uko mu mitegurirwe y'igitaramo izi ni korari n'ubundi utumira kare kuko baba zishaka ni benshi ibintu byacu twabiteguye kare yego mu gutumira rero ariya makorari buriya iyo wayagezeho uri uwa mbere kuri iyo tariki nta yindi gahunda bafite barakwemerera yego twagize amahirwe rero yo kuba nk'uko ibintu byacu twabiteguye kare twagize amahirwe yo kubageraho mu ba mbere nk'uko baratwakira ni muri urwo rwego rero tuzaba turi kumwe n'aya makorari atoroshye mu miririmbire natwe twumva twisangamo bara ni abahanga ntabwo ntinye kubyatuza ni abantu b'abahanga ni imiririmbire ya gihanga ntabwo baririmba za ndirimbo batoraga ubundi naryamye ngo ntekereza akaririmbo ngo buke ngo ndakarepeta ngo buke ngo njya kuririmba ku rubyiniro bisaba gufata umwanya ugategura bivuze ngo nimba ari indirimbo yanditswe ntabwo yanditswe amagambo gusa yanditswe n'amanota ayo manota yamaze kwandikwa barayahereza abagomba kuyiga nabo bafata umwanya wo kuyiga ntabwo ari ukuza ngo bagiye kurepeta gutya gusa ngo baririmbe birangiye ibyo bintu ndabikoze cyane by'umwihariko rero ni nayo mpamvu twahisemo kuyatumira ari makeya izi ni korari usanga akenshi abantu bifuza kumva akavuga ati nzayumva ryari ngo numve ko nyumvishe numve ko ingeze aho nshaka yego urumva amakorari aririmba neza cyane ni menshi ariko gutumira amakorari atanu akaza akaririmba indirimbo eshatu ugenda ugifite inyota ahubwo abantu bazabasha kuhagera bazumva neza uburyohe bw'indirimbo bazumva ubutumwa bwa nyabwo korari zitanga bisanzuye mu ndirimbo za ndirimbo zose ugenda wumva icyo gihe uzaba uri kubareba rero niyo mpamvu mu gutumira amakorari makeya si uko gutumira amakorari makeya hari ikindi gisobanuro ni igisobanuro cyo kugira ngo korari zizaba zihari zatarame koko ibintu bigende neza wumve kunyuzwe aho n'umwanya uhagije saa munani rero kuri iriya tariki tuzaba turi gutarama dushima imana nk'uko sekereteri yamaze kubibabwira imyaka icumi buriya tukiri mu murimo ni ugushima imana cyane by'umwihariko nka korari mwagiye mubivuga cyane korari z'abanyeshuri akenshi iyo challenge ikunze kubaho yuko bamwe baje abandi bakagenda ariko
twebwe iyo turebye tukabona tugiduhagaze dukora umurimo w'Imana tutaciwe intege n'abagiye kubera ko abagiye tukiri kumwe aba twe muri Berea Singers abagiye baragaruka bagakora umurimo hari gukoresha imbaraga z'ibigaragara hari imbaraga zo kuboneka ukaririmba hari imbaraga z'ubufasha mu bundi buryo tuba turi hafi n'ubundi ntabwo abarangije bajya kure ya korali rero kuri uwo munsi tuzashima Imana nandetse taramana nayo makorali ibintu ndabisesa ko bizaba bimeze neza kuri uwo munsi ibintu bizaba bimeze neza murabarika bande rero Imacle murabarika bande kuri uyu munsi mu buryo bwihariye ku buryo muvuga muti twigomwa amasaha tujye kuri abyiringiro kugira ngo tubitangarize abakunzi b'Imana no kuramya turahe n'inye isobanutse abantu bumva ijwi rirarika ryanyu bumva ubutumwa buri muri iryo jwi yego murakoze cyane mbere na mbere mu kiragaya tuvuga ngo ujya gutera uburezi arabwibanza bagenzi bacu duhuje umurimo w'abaririmbyi mu itorero rya Adventiste umunsi wa karindwi aho bari batandukanye bagomba kuba bahari kugira ngo nabo nka bagenzi bacu badutere ingabo mu bitugu ikindi cya abandi ba kabiri abadventiste muri rusange mu munsi wera wo kuruhuka nyuma ya saa sita nta kindi kintu tuba turi gukora n'undi abakiri amasaha yera bazaze dukomeza ayo masaha yera tunasoza isabato tukiri kumwe muri ayo masaha yera abandi ni abantu muri rusange bakunda indirimbo muri injyana ituje reka nyite injyana ituje mu ururimi twese tubasha kumva umuntu wese wisanga muri iyi njyana rwose ahawe ikaze kuko n'igitambo cyacu kwinjira ni ubuntu nta mafaranga ariho abantu twese muri rusange turabararitse kugira ngo bazaze bifatanye natwe muzatangira saa ngahe saa munani saa munani reka twumve kuri iyi ndirimbo ijambo ryawe turagaruka mu kanya twakira n'abantu nka babiri ku murongo wa telefoni bari hanze ya studio bagira icyo batubaza ijambo ryawe sindacika intege 0783637 na 0786 8662 turi kumwe na Beroya Singers yo muri IPRC Kigali hari ya Kicukiro wenda kugera Kicukiro Centre hari ya rwose hanyuma ukazagera yo saa 8 ukareba ukumva ukareba korali ziririmba neza mu buryo bwa gihanga ndakubwiza ukuri ko umuntu uzitabira kino gitaramo natadafashijwe azamenye ko yatewe n'umuzimu azaba uri karahabutaka azaba otoramirukanye n'izina rya kandi ubona atsindwa mu izina rya Yesu yes hanyuma Valensi yes ngira ngo ubwo hari abashaka kumenya byinshi bashaka gusobanuza bijyanye n'Iberoya yaba bijyanye n'iki gitaramo nyirizina cyo gushimira Imana kugwa imyaka 10 bamaze ndetse no kuba bamenye uburyo bakitabira kuba
byose imirongo ibifunguye ku mirongo irafunguye rero bose bagire hari nabakenera kuba bazayikenera mu bindi bikorwa bitandukanye ndibira ko ntabwo ariko aririmbira muri kaminuza gusa sibyo Jackson n'ahandi hose n'ahandi mujyayo haba muri za kaminuza n'ahatari muri za kaminuza nikora ariko ingendo zivuga butumwa hanze ya kaminuza bakora mu murimo ariko bajya n'ahandi rero ubwo twakwakira umuntu ku murongo wa telefone 0783 17 67 9 cyangwa 0728 66 82 63. Hello, oui, uraboneza Valenti na Celeste uraboneza yego rwose ni ziriro Faustin injari yego Faustin we turashima imana natwe mu by'ukuri rero iyo korari iyo korari turayikunda cyane nanjye mu by'ukuri ahurikije uko mu by'ukuri amakorari asigaye yitwara mwino minsi n'inanga yabo nk'uko bavuze ko hari abantu bagiye bakunda ibintu bitandukanye natwe rwose injyana zabo yewe ku giti cyanjye reka njyewe bivuga kuko ndabikunda cyane numva bigenda neza ubwo nkumva nanjye nashishikariza korari yanjye nanjye kugira ngo natwe umuziki rwose tuwutunge tugende mu iyo njyana kuko numva biryo bitanu rero urumva ko birakwiriye kugira ngo tugendane nabo kandi natwe twiyemerera nanjye ku giti cyanjye numva twabasigishyira kugira ngo tuzajye tugendana ahubwo badusigira nimero zabo tukazajya tubavugisha ku buryo wenda batubwira niba umuntu yanabatumira bigashoboka kuko hari korari ubasha kunatumira wenda ntibihite bikunda ariko bo batubwira niba bishoboka bakaduha na nimero yabo murakoze Imana ibahe umugisha urakoze cyane nawe Imana iguhe umugisha baraje bayiguhe yitwa Pascal si nawe byetwahoze tuvuga ati kubwa neza Celestin na Valence ati nejejwe na Beruya Singazi yavutse Marete congratulations vraiment ayo makuru ni meza rwose Pascal je utakuwepo uzaba uri muri iki gitaramo muri IPR siku nakumbuye cyangwa ntabwo uzabuhari niba uteze amatwi ubasubize uko bimeze hagati aho watanga nimero niba muri tayari yo kuba mwakifuza nimero abazifata kugira ngo bagire korabo nimero ya telefone ni 0783 20 35 97 cyangwa se cyangwa se bagahamagara kuri 0724 44 65 4 32 0724 44 65 4 32 izo nimero uzihamagaye bashobora kugusubiza kuri buri kimwe cyose hanyuma imakre wagira ubutumwa ugeza bwihariye ku bantu bize muri IPRC Kigali n'abaririmbye muri korari kuko bo byakagombye kuba nk'ihame ko baboneka yego reka twongere tubibutse niba hari uwagifite gushidikanya nashaka atega indege azaze muri iki gitaramo murakoze cyane ikintu cya mbere nabwira nibagaruke ku isoko impamvu uje ku isoko burya akenshi iyo umuntu atangiza kwiga segonderi agahita ajya muri kaminuza niho atangira kumenya umurimo wo kuririmba kuko nibwo ajya muri korari yihitiyemo atari za zindi zo muri jia we akavuga ati ngiye muri korari rero icyo nababwira nibongere bagaruke hahandi batangira uyo murimo bongere batange imbaraga by'umwihariko wo muri korari Beruya nibaze ariko abenshi bo muri Beruya bo turabafite nta kibazo ariko icyo nabwira bize mu bigo by'amashuri muri rusange by'umwihariko muri IPRC korari Beruya n'ubundi turacyabahishiye bazazi babane natwe kandi bongere bibuke aho batoreye umurimo kugira ngo bongere bahatere imbaraga yes reka tugushimire cyane akingereye Macre secretary wa Beruya Singazi turagushimye cyane yego ubutumwa busoza Jackson murakoze cyane reka tubashimire ijwi ry'ibyiringiro kuko mudufasha muri byinshi cyane reka nshimire mwebwe mwese mwabanye natwe ubwo twababwiraga tubatumira tuzi neza ko muzaboneka twahabarangiye ni muri IPRC Kigali
hano Kicukiro ahaho zihitwa eto yuvuza kantu ka eto buri harabantu byumva cyane muri ngo Kicukiro rwose aho hahaho zari eto Kicukiro by'umwihariko rero ibihangano byacu muzabisanga kuri Instagram kuri YouTube muzasearching Berea Singers muzayibona rero gukora subscribe cyangwa se bajya bavuga no gupyondaho cyondo gakora subscribe ubu duteye inkunga ikomeye cyane ndetse n'ibihangano dushyizeho bitubibona rero abadukurikiye mwese twabifuriza yuko twabana mu kuramya Imana twabana mu gushima Imana by'umwihariko rero kuri uriya munsi aho tuzaba turi gushima Imana ndetse turamya Imana abakunda gushima Imana ndetse no kuramya Imana kuri uwo munsi muzaze tuzifatanye nzi neza yuko tuzanyurwa kandi tuzanezerwa dushimire cyane itorero ryacu rya PRC badutera inkunga mu buryo bwose bushoboka batuba hafi mu buryo bwose bushoboka namwe turabashimiye abazabana natwe ndetse ababigambirira uwiteka azabafasha amen amen natwe tugushimire cyane kuba mwitabiriye butumire muri kiganiro impano no kuramya turabashimiye cyane kandi Imana izabaha umusaruro muri iki gikorwa ikomeza kubashyigikira muri uyu murimo nsanze abandi Jackson Masengesho vice president wa Berea Singers mwakoze namwe kwitabira ubutumire bwacu Imana ibaha umugisha kandi muzagira igitaramo cyiza murakoze cyane izina ry'Imana rizashyirwe hejuru kubwo iki gitaramo cy'imyaka 10 mumaze muzavemo mubonye ubushobozi buzabageza no mu yindi myaka 20 bizakomereze naho ngaho murakoze turabashimye cyane wale ya gitara mujiamo kwa mga ngu ndamute nariyo hewa naba mfiti kiwazo na inje waba mfiti kiwazo kuko urebye ubwita nje wabga koreshejwe urebye muhati urebye burya abantu batanze umwanya bagategura gahunda nkingiyi nibwira yuko byose biba biri mu mugambi w'Imana kugira ngo buri muntu wese uzayizamo azagira icyo atahana korari kitabwa gusa bategure sonorizasyon nziza kuko Valensi ikintu namaze kubona abantu bashobora kuba ari abahanga mu kuririmba ariko bagira bakavangirwa na sonorisation isaba sonorisation nziza burya hari na korari iba nyine iririmba biraho bikiriritse ariko haba hari sonorisation nziza ukumva bimeze neza kanya mu mwihariko w'ikiganiro impano no kuramya ikosoke mu kanya baraza kubyumva ubwo ndavuga bo bireba kuri sonorisation ikindi gukoresha igihe neza time management iri kaminuza kaminuza na hantu nyine abantu babazi ko abantu baho bari smart erega pourquoi pas na recteur wa kaminuza cyangwa se chancellor adashobora kubatungura bakabonaje mu gitabo buri wese ashobora kuhanga ibyo ni ibintu rwose se niba rero bavuze bati saa munani reka saa munani yubahirizwa cyane icyo ni ikintu nibwira ko rero na hantu gahunda igomba kuba igaragara ko nyine ibyo bintu byateguwe kuko bifite gahunda kuba ari korari eshatu ni umwanya mwiza kugira ngo ziririmbe rwose indirimbo zihagije abantu bishima ubwatsi igihe cyakoreshejwe neza MC ntabe umuntu uvuga ibikenewe n'ibidakenewe burya nane MC afite uruhare runini mu kuba ibintu ashobora gutuma bigenda neza cyangwa akabizambye ndirindi ko MC burya ni umwe mu bantu bagomba no kureba gahunda akaba umwe mu gutanga inyunganiza wati ibi bintu ndabona gahunda yarushaho kugenda neza gutya na gutya abicaza abantu barabicaza he hari umuntu abaje urumva ni muri kaminuza hari abayigamo hari n'abandi baba yitemberamo mu mpamvu hari uso kugeramo bwa mbere ariko burya yagezana akabona abantu barica yakumva bari kuririmba muri ya majwi meza iyo hari abantu bazi kubakira ashobora no kumbwira ati tambuka wicare hariya wumve cyane akamvira ubutumwa bwiza hateguye abantu rero bo kwicaza abantu neza hari imyanya yiteguwe biba byiza kurusha uko umuntu yaza akasanga bega ibintu ntazi umwakira ntazi icyaba icyo ni ikindi
kuba abaravuga magambo muri icyo gikorwa ageye munaje kuvuga magambo ukumva ajya ntiyateguye ibyo avuga niki cyabaye barashimira imana kubwo imyaka 10 imaze kureta kuba imyaka 10 gusa imaze ni kimwe ariko kandi hari abantu banyuzemo hari uburyo ubuzima bwaje guhinduka imyakari hari ibikwazo bagiye banyuramo ariko bakabona ukuntu imana yagiye bahakunesha gutsinda buri mwaka uko bagendaga bakora umurimo challenges bagiye bahura nazo uburyo imana yagiye bafasha ku oya burya ni na byiza kugira ubuhamya bw'abantu runaka bafashe bakavuga ati kuba narabaye muri IPRC yamfashije kuvana nkana ririmba muri Beroya dore ndahaye umunsi ubuzima bwarahindutse bikesha ibyo byo kuko hari abantu baje muri kaminuza batazi ubutumwa bwiza babumenya ku bwa korari izo rwose ni temoignage shobora kuzagira uruhare mu ruwo munsi kugaragaza isura ari abantu batangiranye na korari iri muri struggle urugamba rwose batafite icyerekezo bashobora kuba batoranya burya n'abantu bavuga amagambo basangiza amagambo baho hateguwe ni byiza ntabwo ari kuvuga ngo wewe rero ngo uzavuga ngo uburyo gukorari yatangiye urekereye mwacisha n'amaso muri ya document mukareba aravuga iki mwabo n'ibintu ari kuvuga bifite substance harimo akanovera harimo donc niba nabyita donc bibihuye neza n'isanganyiro harimo irotiko akarye mwavuga ibintu kumva innocence kandi kaminuza nyine ni kaminuza ibintu byabo bigomba nyine kuba bigaragara ko bitukuye hanyuma abaririmba bakaririmba abavuga bakavuga byabari na byiza bo kongera bakanaririmba na nyuma ku buryo n'umuntu uzanyuraho ngaho yitambukira azavuga ati numvise abantu baririmbira imana mu buryo bwiza cyane akagirwa hanyuma kandi urumva igihe cy'ikoranabuhanga nk'uko bantu abikomojeho YouTube channel uwo munsi ntuzatambuka na persi ahubwo ayo mateka azaba yafite ukuntu ari kuba recorded bayishyire ku ikoranabuhanga n'uzaza nyuma y'imyaka na nyuma y'imyaka veni pourquoi pas bataza bw'abatereka turebe dore turi guserebura imyaka veni tumaze cya 30 ariko murebe duserebura bwa mbere imyaka 10 twa tumaze icyo gihe uko byari byifashe murebe imigambi twashyiraga imbere y'Imana wikomeze iduteze intambwe ibyo byose rero biba ari ibintu by'ingenzi cyane bazasangiza amagambo brief but very focused bityo ariko birasa ku ntego ntawe uzanga usanga ari gusubiramo ibya mugenzi we ibintu bikagenda neza uburyo abantu bazavuga bati byari byiza rwose pe imana izabibafashemo kandi izabibashoboza abakoresha rwose izabakoresha okay reka tujye muri bikosoke tujyarukire muri bikosoke umwihariko w'ikiganiro impano no kuramya hanyuma twumve n'ibiki bikwiye gukosoka mu makorari n'ibiki bikwiye gukosoka mu baririmbyi abo twita ngo n'abahanzi ku giti cyabo si yo mvugo y'ubwayo nta kibazo kirimo tujyarukiye mu bakora kuri sonorisation ibyo bita ngo n'abakora ku byuma hamwe na hamwe hanyuma twumve ibikwiye gukosoka kandi twandike dukosore Pasteur Karangwa Apollinaire ati kubw'amaraso ye Yesu wowe nanjye twaririmba mu kanya reka twumve icyo yatangaje Tere juru shuti turirimbe cyane Nugiye ishavuza cyane Harima amu No kuririmba Babi by'imitini twari kubyambara tukageza ryari Niyo bituma nibinahonge twari guhora twihishimana Umuremyi wawe yaraje mu bwiyunge yafashe uruhu ararutwambika ubwe wenyine umwambaro twaserukani turi kumwe na Pastor Karangwa Apollinaire
reka tumikaze pastor muraho neza urakoze cyane uraho cyane bwana Valet makuru ni meza mu makorari yo mwitegereje muri iminsi mubona ari utwe tuntu dukwiye kugusoka kugira ngo bakomeze kunoza serivisi yo gutanga ubutumwa bunyuze mu ndirimbo nagushimye cyane uburyo bitangiye uti gahunda ni kosora uzikwitizina kabisa gahunda ni kosora mubadiye ko ni madiye ko ni kazi hakazamwo ibintu byo gukosora kandi bikaganirwaho ibintu byawe insanganyamatsiko y'ikiganiro cyiza cyane reka twivugire ku baririmbyi turi buvuge ku makorari tuvuge ku batekinisiye tuvuge ku bahanzi ibintu bitatu ibintu bitahere kuki by'ingenzi inyemerera duhere kuri bandi reka duhere ku bahanzi ibwambira izina bita umuhanzi ku giti cye iryo zina mbona rikwiriye kuganirwaho ntabwo umuririmbyi uririmba wenyine haba yitwa umuhanzi ku giti cye bwambere ibyo biti bizamo bira n'ababiri ubundi ku giti cye birazamo n'ubwiyemeze niwe ngo ni umuhanzi ku giti cye oya icyo giti nta ubundi ya zina rituka ku ya zina ry'icyongereza ngira ndumva ntabwo riri nawe wagiye uryumva ibyo bita abasolisti abasolisti abantu baririmba ari umwe mu cyongereza bandika soloist abasoloist nuko nyine ubita ubisoma ubwa abasolisti ni abasoloist abasolo abasolisti none rero iyo umuntu aririmba ari umwe niyo bavuga ati tugiye kumva umuririmbyi umwe witwa Karangwa turi kumwe n'umuririmbyi uririmba ari umwe ni umusoriste yenda kuba atakoresha icyongereza cy'igifaransa tujye kumva umuririmbyi Karangwa aturirimbire ariko kuva bagira ngo umuhanzi ku giti cye ako kantu kazanamo akantu ka sinzi ni imyumvire mbye mbona ariko mbese ntabwo ari sawa icya mbere cyaka atari sawa bwa mbere karazamura inarijye umuhanzi ku giti cye ku giti cyanjye njyewe nk'umuhanzi ku giti cyanjye no urumva icyo giti ntabwo ari sawa muri njye niko byumva kuko ijambo soliste nta giti kizamo nta iyo narigi ntizamo ni umuririmbyi umwe tugiye kumva umuririmbyi Vumiriya tugiye kumva umuririmbyi Fanuweli niyo uvuze umuririmbyi byumvika na ko ari umwe imana ishimwe abaririmbyi ni umwe none ikindi ubu tubanye mu kindi ntabwo umuririmbyi wese aba ari umuhanzi yesi ushobora kuririmba indirimbo utahanze ahubwo icyo kintu nacyo abantu ntibajyaga bakeza kenshi ushobora kuririmba indirimbo ya Vumiriya arazifite nkunda buriya ngo indirimbo ye agira imbamo ugenda genda ushenjagira wumva nawe arabizi ko nyikunda uburyo umuntu agenda asaza n'indirimbo nkunda bigira imana ni umuririmbyi ushobora kuririmba indirimbo ye ntahanze iy'abagasozi iwacu kasangira gumushiririmbye nk'umuririmbyi ariko si ndi umuhanzi wayo yego ibyo birumvikana rwose icyo tubika icyo tube tugicukize ubwo abantu barahuye bwa mbere nibitwe umuririmbyi kuba ari umuhanzi yabishyira munsi indi muri yakoze divide akandikaho ati da composer andi da singa da tuye niba ari we ubona yihimbye akabyandikaho ariko hari n'uzaririmba iyo nk'uko turirimba izo mu gitabo wayirimba uri umwe ariko sinzi ko hariho imiririmbo y'ijana nkunda ubushuti uvuge ngo tugiye kumva umuhanzi ari imiririmbo y'ijana ntabwo bishoboka kandi atari kandi atari wayihaze abo rero wayihaze icyo kirarangiye numva yiswe umuririmbyi ni ibintu byaganirwaho n'abandi baririmbyi bakabiha umurongo ariko turi muri gahunda hanyuma si ikintu tutarakivaho wenda gatonjya nkunda kubona baririmbyi duhura nyine gutyo umuririmbyi management yabo mu itorero ibyo ikwiye kubite buryo bakwiye kwitwara management bwa mbere akwiye kubaha imyumvikanire rwose ikibazo gishobora kubaho hagati y'abayobozi bw'itorero n'abaririmba mu by'ukuri ndavuga n'ubwira n'abayobozi b'amatorero ndavuga abakuru b'amatorero ababaha izo gahunda bakwiye kumvana burya iyo umuntu ari umwana w'imana ukorera mu mwuka aho kumvana niyo mpamvu twavanyeho kantu ka pride niba mbivuze neza ubwibone ntabwo umuririmbyi noneho kandi akorane n'itorero muri gahunda z'itorero n'abandi ariko niba mukoresha nk'umuririmbyi impano yikore burya ukuboko kudakora kuraremara kuraremara umuririmbyi ntiyubahwe ariko nakore kwicisha bugufi bakorane itorero ryiza rishyikira abaririmbyi kandi rikagira icyo turagishoje tuzakigarukaho ariko ku bw'iyi minota icy'abanza tugisoze abantu babi batoyemo icyo ngicyo ko nyuma ari umuririmbyi urimba ari umwe umuririmbyi urimba ari umwe niba rero bashaka kubivuga no mu ruzungu biba ryoheye solisti
hanyuma reka tujye kubaririmbye muri rusange korari amakorari amakorari yo muri gahunda yihe kosora kosora amakorari akosora iki muri gihe akosi birahari we ikimamaza njye aho nyora mbangwana nabyo mbangwana nabyo mba nenga nkaba ariko sikwanenga kundi n'ugira ngo babo bakosora kosora bwa mbere barimbye mu nyumva mu itorojo advantise by'umwe ariko mu Rwanda mwigi imbere ngo mukorere petition imbere y'abizera zamura umuziki w'indirimbo ugiye kuririmba kandi kwibanza kuba kucisha mu ijoro nyinshi waritoje hagati ubwo mpere no kuba technicien aba technicien b'ibyuma nimubyuka kare mukomeka ibyuma neza microphone ziba zivuga abi wanje igitisi ndanabashuje bagire ibihe byiza murambabwira nti mwari mwumva nyakubahwa mpere ku muministri mbe ndetse abo hejuru cyane hari umuntu ujya imbere akajya gukomanga kuri microphone ye cyangwa ajya gusifura ngo wapi aba technicien baba babikoze none imana turamya ntiruta Joe Biden cyane abo bose bo kwisi abakomeye n'aboroje bose irabaruta abaririmbyi mbere ko batengisisi nimutegure kare bivuge ni ibintu bya popo ku mikoro ni bibi ariko waranabonye ku materano kumva barakubita bameze nk'abasoma haje undi muco mu reference muri mikoro ngo imbere y'abyizera n'abayobozi ngo alo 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 satanu uko umuntu ngo nka izo bizu turi muri gahunda yo kuramya umva ni nka kissing bikosoke ibyo bintu birangire oya birangire ari gahunda ya mifema ari gahunda ya mifema ngivuga ngo ending now ngo bihite bihagara bihite bihagara niba mutiteguye nimubireke cyangwa se niba mwumva ibyuma bidakora neza nimushyiremo playback niba mufite CD muyiririmbireho ariko bikorwe mu minota ikwiriye buriya mu Tanzania na Uganda niko bikora aho kugira ngo birirwe muri nkanya no kwirwa bagora abantu baragira bakazamura indirimbo n'aya makora arakomeye uri nk'ambasadazi iyo bagize iwanyu ukabona sonorisation ni ibikenyeri bitabaza playback bitabaza playback abizera icyo bakeneye ni ubutumwa noneho aho rwose birangire none abatekinisiye kubyuma abatekinisiye babikore kare hari igihe atakubita mikorofone papa izo mikorofone muri kuzica izo muri kubangamira abakecuru n'abasaza n'abasirimu bazaho muri kubangamira gahunda ya satani tujye kuri korali noneho tujye ku makorali se baba we barashyiramo umuziki vare ukamara iminota itanu umuri ukajya nawe bagiye kuririmba bakaba barawufunga biti gatangira yagira nko ku minota itatu bati ntabwo ariyo bakita bafunga bagafunga ngo nyirwa tanye bo bumva bari mu kibuga bisanzuye ariko uhabwa serivisi ntabwo ari byo uhabwa serivisi hari hageze indirimbo ya satanu ni imwe bagombye kwagera ku murongo neza bambaye neza basa neza yende by'imyambarire siki tukishishikaje gutwaza kivuga ikindi gihe twishishikaje n'imiririmbire n'amajwi ntabwo bakwiye kurepeta amabiti ijwi biriya bintu ni bibi vare umuyobozi arahari aricaye abayobozi noneho indirimbo y'iminota itanu igiye gufata iminota icumi ubwo urumva ko harimo no kurya igihe ndabaha urugero kuri satellite Valence naririmbye mu ndirimbo za Hazelton cyane turimba kuri satellite n'andi makorali ari kutwumva ya Patmos y'abasaruzi abagenzi barabyo nta mwanya wabagaho wa popo ijwi ine ntabyo kumva biti ntabyo gukubita mikorofone zabaga zikora nitanakora wowe kora ibyawe n'ibitavuga byagombye kubazwa umutekinisiye ntago Valence ashinzwe emeteri arenjeniyeri nshinzwe kujya kuri mikoro ntavuga yabe arenjeniyeri Jacques kandi turanamushuhuje aho ari abikora neza agomba kuba ngomba isaha kujya kuri mikoro igomba kugira mikoro ivuga rero bikosoke ubwo karagaciyemo ni bikosoke ikiganiro ni bikosoke gahunda ni bikosoke n'ibindi bizagenda bizi iki kiganiro ni nyunguru iki kiganiro nushaka uzakireme neza bikosoke mu badi yako ni kazi kuso aze kujya kwakira abantu ugatangaza ngo ese nta mushyitsi wabiri hano yemwe koko wagira umuntu muri saro ukaza wamagara ngo nta muntu winjye ishwi cyo ni kwiye kuso ahubwo ni bamumenya kinje yes none ari na gahunda bitoro byaduhaye byiza ni hawe intebe z'abashyitsi zihoreho eshatu enye imbere amukisa hitseri wandika izina rye reka burya nta kintu kijya nk'izina ry'umuntu cyane izina ry'umuntu rimuhamagaye marishimye arishima cyane aho kuvuga ngo nta mushyitsi winjiye binzi yuri binjuriye bikosoke uturisha ntiyibutse abantu kode abantu baturira yayivuge rwose kudateye isoni ko na nimero zawe uri guziha abantu noneho n'abanditsi b'amaresi baruhuke
baruhuke na tugendane n'igihe tugendane n'ikoranabuhanga bikosoke ibyo nyinshi ku mwirembo tujyamo tukabikora neza tugize amahirwe itorero iduhaye na system byakorekwamo kandi yizewe inatugwemo Imana iguha umugisha tuzongera muri iki kiganiro cyitwa bikosoke ni kiganiro bikosoke kandi nyungura bwenge nyungura bumenyi murakoze cyane paso Imana iguha umugisha namwe ndabasuzi kandi abateze amatwi radio ijwi ry'ibyiringiro Imana ibaha umugisha amen ati bikosoke ngereka mpera aha ngahasoreje njya guterana mu bihe bitandukanye nawe ngira ngwe ndabijya bikwaho mu ntara igihe cyo gutura cyagera byabaye ngombwa ko ntaba mfite cash nyafite kuri telefone mu mpeme mu code ngo ntayihari tekereza kandi ubu ntatorerero tagira mu code nta narimwe nta SMS muri uru Rwanda itorero ryose irayifite code yayo ubwo rero hari igihe ntafite cash nkayabura nkahita nyohereza iwacu none icyo gihe itorero ryanjye nkahita nyohereza icyo gihe urishyira ku itorero ryawe none se njyewe namenyereye kwari bwo buryo dukora n'ubundi none naje nta code ubundi se buri mwiza ntiyakwiye gutura nyine ku itorero abarizwa njye hano aho nagiye gusengera niho nditanga aho nateraniye niho nditanga yose ndaritanga ariko mbere na mbere priority naho mbarizwa membership aho nateraniye niho nditanga kuko njyewe no mu mibyizi nshobora kohereza ituro ntabwo ari ngombwa kuhereza ibyo nyine byo ni ngombwa ku isabato sina ngombwa gutegereza ku isabato ariko urumva icyo gihe uramvangiye siko nabyifuza cyo umuntu abakuvangiye urumva ni gute uri umukuru w'itorero utazi kode y'itorero ryawe kiba ari ikibazo icyo kibazo gikosoka icyo ni ese kuyandika ku rupapuro bakayimanika hariya bitwaye iki aho mukayibutabizera bitwaye iki ibyo niko bidasaba ko bitagombera amashuri ko bitagombera amafaranga nta bibananize ufite kashi azitange uyafite kuri telefone nawe ature niko bimeze icyo ni kimwe abatekinisiye yabagarutseho hari abatekinisiye barwaza umutwe uzi iyo batangiye gutigana ari babiri batatu bapingana kaba kabaye umwe azamura buto undi akayimanura ndagira nte cyakora rikajya rikamara iminota itanu burya ngiye tayari bana wa ibowadi igatangira gusa uri kumva igatangira gukubita bizu za mikoro ngo korari yitegure bamenye ngo iriya mikoro iri kuri iyi kuri iyi kuri iyi port iyi ni ya kabiri iyi ni ya gatatu iriya uriya afite ni ya kane iriya noneho hari n'ubusanga ari gushakisha mikoro atazi ngo uriya muririmbyi yafashe ni kangahe none ikindi ntibamenye ngo ni muri gahunda yo kuramya niba haba muri gahunda yo kuramya haba no mu gahunda y'igitaramo niba ubona biri no kugukonfuzinga wanazishyiraho nomero washyiraho siparadara ugashyiraho nomero urumva ku buryo umenya ngo uriya mikoro afite ni kangahe ndayizamura ndayimanura ariko kuba ngo urayitestinga ngo umuntu akomanga ngo uri kuvangira abantu muri gahunda yo kuramya uwo mupfuno muri mikoro rero hari igihe ukubita nk'iminota nk'itanu bari muri ibyo bari muri noneho ubwo abari abakurikiye bari mu iteraniro bameze nk'abamangiriwe bahanze amaso ibyo bintu rero none se niba abadiyakoni cyiciro cya diyakona niba abadiyakoni bagira umunsi witwa ngo ni umunsi wo kuboneza mbere y'uko umunsi w'igitaramo cyangwa se mbere y'uko umunsi wo kujya kuramya imana uzagera babanza gufata umunsi bakaza bakaboneza mu rusengero bagacekinga intebe bakareba niba ari ibyo guturiramo ko bimeze neza mbese ibitambaro bizashyirwa ku ruhimbi hose bakareba ko hameze neza ni gute abandi bo niba ari abashinzwe iyo sonorizasiyo kuki batagomba kuki agomba kuzareba icyuma bajya kugikura mu bubiko cyarazanye imigese wayi noti no mu minsi isanzwe bagomba gukora check up y'ibikoresho wambaga niko bivugaga niba ari vendredi akavuga ati ejo hazaba iteraniro ryo kuramya none vendredi cyangwa se jeudi ngomba kujya gucekinga microphone ngomba kujya gucekinga mixer nkabireba byose nkabitunganya hakiri kare hanyuma ikindi abantu umushyitsi yinjiye mwaza umushyitsi niba musengera ku rusengero ibyo aribyo byose bizera banyu murazira rwose sibyo buri kigali ho bishobora kugutera confusion ngombwa iki ndi kukubwira nti kigali ni hari ahantu hasobanutse oya uzaza nagiye kigali uzaza hari iwacu kigali bayiri ngo buri gihe ukinjira hari umuntu kwakira
umva buri gihe n'ingira ni cyane nari ngiye kukubwira nita nsanga umuntu yewe nagiye gusengera kuri akanyira akambwira ati genda wicare hari genda wicare hari voilà genda wicare hari ashobora kubona abantu bacya twerumva noneho hari n'igihe asanga wenda hari umuntu uje wenda wavuye Zimbabwe hari wavuye South Africa hari wavuye Uganda hari wavuye mu mahanga yanda atandukanye kandi wenda yazanye n'urwandiko rw'itorero uwo muntu kumwori yanta kujya umuze no kumwakira cyane ningenzi erega ibyo bintu binarinda ubwesikoro bushora kuko burya abantu b'esikoro basho ngira ngo hambere wajya agomba kora abantu ngo bajyaga bitwikira ubwesikoro akajya nko mu nsengero yigize nawe umuntu ugiye gusenga akagucunga yabona bavuze bati mumirize dusenge agahita atera ishokoshi y'umumama akaba arayijyanye irimo wenda nk'amafaranga cyangwa se n'ibindi tekereza cyangwa n'ibintu abiri ariko iyo habayeho ubwo buryo bwo gukurikira abinjira n'abasohoka ibyo bintu birafashe kuko reka nkubwire nigeze gusengera Kigali English Church nkinjira bahita baguhereza igitabo ukandikamo amazina yawe aho uturutse urumva amazina yawe aho uturutse icyo gihe ukimara kwandika amazina naho uturutse bahita babona ko uwo muntu ni umushyitsi aturutse naho uko bivugaga kandi wajya kumva ukumva mu iteraniro barabahagurukije basoma amazina kana kabaturutse naho ugahaguruka bakabakira bigaragara ko namwe babazi kandi buriya ni icyo pasiteri yakivuzeho reception kukwakira reception bakavuga ati turakwakire mu izina rya Yesu izina rya nde rya Yesu kanaka turabakire mu izina rya Yesu niyo yaba atazanye urwandiko erega si ngombwa niyo yaba atazanye urwandiko kuko ntago abantu bose bazaza mu rusengero bivuze ko bagomba kuba ari abizera biba byiza kurushaho ariko iyo bitakunze nabwo ntago mwabura kumwakira none se yaje atari umwizera hari umushyitsi wize kumva ijambo ry'Imana ashobora kuba aturutse muri indi dini ashobora kuba nta n'idini agira ariko akavuga ati numvise umwuka w'Imana ambwira ko ngomba kujya muri rusengero bikosoke rero ubwo n'ubutatu tuzagira n'ibindi tugenda tuvuga abantu bikosoke bantu mu dimbi biziki dumbu vuga utuvuga ibintu by'ibiriya kandi ati abantu bavuga ngo umuhanzi ku giti cye uhanga iki we ni umuririmbyi ku giti cyangwa ni umuhanzi cyangwa umuririmbyi kwaba ati umuhanzi ashobora kuba ahanga indirimbo akanaziririmba ashobora kuba ari n'umuririmbyi ariko adahanga dukomeze muri Ruhango se dushimira cyane Pasteur Karagwa Karagwa turagushimiye Apollinaire wumvise avuga nako ati nanjye amakorali ndayayobora mu ntara yanjye hariyo ngongana nabo nkunda kubakosora cyane ariko ntibikosoke umurage mwiza iyi ni korali nayo yari igitisi n'ubundi reka gitisi tuvire rimwe igitisi tuganiriye nabo turacyari kumwe kandi n'uwitwa Elisa Nizirimana uhanze ku giti cye ubwo nanjye ntibiramva muvu umuririmbyi nyine bikosoka bizagenda bikosoka ofile ya mizire munagenda bikoresha bizagenda bikosoka n'andi makuru turacyari abafitiye ntimukuru urushinge rwanyu kuri FM 106 n'ibice ibyiza biracyaza FM 102 no kuri application ya TuneIn turashima Imana ikora ari umurage muraho murakomeye n'amahoro n'amahoro rwose masa reka tujye ku mwaka wa 2024 cyane turimo mwawutangiye mute mu igenamigambi rya korali mwivuga butuma mwaka twawutangiye neza nka korali umurage mwiza mu igenamigambi ry'uyu mwaka wa 2024 turateganya ibintu bigeze kuri bitatu turateganya kora yubire y'imyaka tumaze tubayeho irakabakaba muri ngahe irakabakaba muri irindwi irakabakaba muri irindwi kandi karindwi ni igishyitsi ni umubare muzima tugateganya ivuna mu mpeshyi bigenze neza tuzarikora tugateganya n'igitaramo mu mpera z'ukwezi kwa 12 dusoza umwaka igitaramo gikomeye cyane
cyo gushima Imana gushima Imana byiza hanyuma hagataho duherukana mu isora rugumu ya kabiri y'indirimbo zanyu z'amajwi ariko kandi kuko korali yanyu ifite na YouTube channel ntabwo kugeza ubu abantu bafite update hari igishya kuri channel kiriho hari igishya mu bihangano bimeze bite hari igishya mu bihangano ashobora kuba hagezeho indirimbo zigeze kuri eshatu hariyo turashima Imana iyo ndirimbo iriho iryoshye n'indi ntibuka izina ryayo neza ariko izo ndirimbo nishyashya ziriho ziri kuri YouTube yacu kuri channel yacu abantu bajyaho bakazireba izo ndirimbo ni nziza cyane bisobanuye iki ku mikorere ya korali mu rwego rwo gusohora ibihangano muri uyu mwaka ni ukugenda mushyiraho imwe kubera ko twasanze kugenda channel yacu kugira ngo ikore neza nuko byibuze buri mezi abiri twagira igihangano dushyiraho aho kubirindiriza igihe runaka ngo tugende tujye muri studio dusohore indirimbo 10 cyangwa 12 ariko turifuza ko buri mezi abiri twashyiraho indirimbo nziza abantu bakayirebera kuri channel yacu bakayibona ariko muko kwezi kwa 12 izo tuzatumaze kugeraho zose tuzazishyira kuri album imwe muzereza abantu iki abakunzi ubutumwa bwiza bunyuze mu ndirimbo abakunzi bacu cyo tubasaba cyane ni ukureba kuri channel yacu korari umurage mwiza gitisi bakarebaho izo ndirimbo nshyashya bakaduha amanota izo ndirimbo zikabafasha natwe zikadufasha n'abazumva bazireba ku mugaragaro izo ndirimbo rero mu uyu mwaka nizo twifuza ko abantu bagenda bareba nubwo hari ibitaramo tugenda dukora ku matorero atandukanye ariko aho ngaho niho ku byogajuru niho tubona abantu benshi bagerageza kureba indirimbo zacu ndabashimiye ku bwaka kanya n'aya makuru muhaye abakora iki kiganiro impano no kuramya kuri radijwi zigirimiro fesos murakoze Valensi mugize neza cyane natwe turabashimiye Imana ikomeze kubahumurisha Iragubwo n'uburyo bwiza bwivuga butumwa bugezweho ko indirimbo ubundi umuntu ufite indirimbo ariko atarazishyira kuri YouTube cyane wajya amenya ko hari abantu benshi ari kugomwa kumva ubutumwa buri mu ndirimbo zabo ni nko gucana itabaza uzayumva gusa ariko yayumvise kuri radiyo ngo ari uko yaje iwanyu no si yaje iwanyu zaziwanye rya ushyiraho free access abantu bashobora kugera icyo gihe ni nko uba umeze nk'aho wacanye itabaza warangiza ukaritwikira ufata ikintu ukaritwikiriza ukaritwikira ntabwo ushobora kumurika ngo umucyo ugere ahantu hose ufashe itabaza uracanye urangije uzenye ikintu uryubitseho ubaye inkora busa mbese mu yandi magambo n'ubundi uba wararuhijwe n'ubusa bibiliya nyine rero navuga ngo nta wucana itabaza ngo aritwikirize intoki aritwikirize ahubwo ararireka rikamurikira abantu bakabona umucyo bibiliya rero ibintu yavuze ejo na juterie ntacyo nakongeraho nuko bimeze kandi niko kuri niba rero ukoze indirimbo ukavuga ngo nayigejeje wenda kuri radiyo ni byiza ariko urumva hari abandi bantu bashaka kuyumva atagusaba kuri radiyo bishobora no kumuradiyo umuntu buri gihe cyose igihe azashakira indirimbo kuri radiyo azayibona ariko kuri YouTube igihe azayishakira nta bindi ni ukugura amamega ubundi akajya agahita yandikamo indirimbo akayibona akayicuranga uko abyifuza yayicuranga ikarangira kongera akayisubiramo inshuro 20 aho azashakira kuyumvira azayumvira hanyuma afashwe nayo yubakwe nayo rero bigizemo uruhare abantu rero babyitabire ikoranabuhanga barigeho bashyiraho indirimbo rero mutarakora amashusho kandi mubona biri kure mwashyiraho n'amajwi mukagenda mushyiraho lyrics zigenda zisobanura za ndirimbo hanyuma bikaba byiza cyane kurushaho ibintu bikagenda neza bikagenda neza rwose okay reka tugaruke twashimira bari abantu b'igitisi abantu b'igitisi ikayonza turashimiye tunyarukira ikayonza yitwa Nizeyimana Elisa indirimbo ze ebyiri twaganiriye nawe
anasema nini? Aravuge maji. Elisa Nizeyimana numwizera ku itorero rya Nyabigenzi mu ntara y'Ubutumwa ya Matahiro ari mu karere ka Kayonza Firide y'Amajyepfo y'Iburasirazuba bw'u Rwanda ariko kandi yakorera hano I Kigali akaba asengera ku itorero rya Karambo mu ntara y'Ubutumwa ya Gikondo. Elisa Nizeyimana tuzaniye indirimbo ebyiri y'Himbaza Uwiteka ndetse n'iyitwa Wibuke Kwezi Sabato. Indirimbo ebyiri turaganiraho ariko tuganire no ku zindi proje yaba afite mu bihe biri imbere. Elisa ikaze murakoze cyane. Banje kubashimira kuba mwampaye ikaze muri studio Ijwi ry'Ibyiringiro. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Ye Elisa tuganira ubundi ninde mu byukuri? Elisa muganira ni umusore ntabwo yari yubaka ariko umuziki awutangiye vuba ku giti cye, ariko yarasanzwe akorana n'amakorali cyane, yakunze gukorana na korali bita Heritage of Christ Heaven Kid ni ya hano ku Karambo bita Philadelphia, ariko nza kugira igitekerezo cy'uko nakora umuziki ku giti cyanjye. Izo za mbere korali ebyiri zindi zo ni zahe? Na ni iz'Inyabigenzi ntara yivuga butumwa ya Matayo. Ubwo nk'ahantu wavukiye nk'ahantu wakuriye izo aririmbagamo? Yes, njye nakunze kuririmba muri Heritage of Christ. Ku rundi ruhande se noneho kuki wavuze uti ngiye kubikora noneho nanjye ku giti cyanjye? Numvise ni nk'umuhamagaro muri make, numvise umutima ujya ubimpatira kandi nkabikunda cyane, nkumva hari ubutumwa bundimo nasohora ku giti cyanjye kugira ngo bwumvikane bufashe bagenzi banjye muri sosiyete. Uzabishobora ute Elisa ko atari ibintu byoroshye? Ni ibintu bigoye bikomeye, gusa na Yesu inzira yaciyemo zari zigoranye, ni inzira zifunganye, ariko kubwo gufashwa n'Imana nzabishobora. Ubwo bitangiye ryari? Gutangira gukora umuziki ku giti cyanjye nabitangiye muri uyu mwaka ushize wa 2023, bitangira mu kwa 11. Ubwo nafashe umwanzuro wo gukora umuziki ku giti cyanjye, ariko nari nsanzwe nandika indirimbo. Aho bitangiriye se ubigeze hehe? Ubwo uribaza ngo uretse kuba wajya muri studio ukaririmba indirimbo, wari wabasha kuba wagira aho uririmbira indirimbo zawe kugeza ubu ngubu? Ngo mfite aho nziririmbira nk'aha ku Karambo, hari igihe nshima Imana cyangwa se nagiye ku itorero ry'iwacu naho nkunda kujyayo nkaririmba bakampa umwanya. Ubusanzwe mba ndi kumwe na korali cyane nkocinga nzamura n'urwego. Tuvuga ngo uri n'umutoza w'amakorali? Yego cyane. Mu buryo ushobora gufasha n'izindi korali zo hanze cyangwa wenda wagona ushobora gukorera muri korali ndani uririmbira? Nshobora kuba nazikorera nta kibazo, kuba nazandikira kuzitoza, ariko ntago nazizeza ibitangaza ku ngo na ngo ni wo mwuga cyane, ariko kuzifasha nazifasha mu buryo nshoboye. Ibyo byubifite ubumenyi bangana iki kuba watoza amakorali? Ubumenyi ndabufite ariko butari bwinshi, ariko ubwo mfite burahagije. Uraririmba rero hera kuri indirimbo nahoze mbona no kuri YouTube channel yitwa Wibuke Kwezi Umunsi w'Isabato, kuki ari yohereyeho utanga ubutumwa? Iyi ndirimbo rero impamvu ariyo nahereyeho, numvise nshaka kugaragaza ukwizera kwanjye, numva niyo message iri kunzamo cyane, aba ariyo mbanza gukora. Gusa nubwo ariyo ndirimbo nabanje, iyi ya kabiri Himbaza Uwiteka niyo mvuga ko ariyo nakoze ku buryo nifuza nshaka. Ariko nayo narayikunze, ariko ntabwo bayikoze ku buryo numva nshakamo.
kuko iyi ya kabiri yakozwe no mu producer na mbese nabantu bamfasha gukora umuziki ariko ubwa mbere na iyo ya mbere yo nayisimamyeho ndumwe bano wayikoreye nje wayikoreye ku giti cyanjye nta wundi umfasha ariko iyi ya kabiri aho mbone abantu bamfasha mu muziki babashije kujya bangira inama n'ibitekerezo ese ndashimira Imana ko nabonye n'abantu bari kumfasha mu muziki ari we Abdias na Moses Abdias gucurangira ese Abdias arancurangira Moses nawe akamfasha gukora audio ese mbese ninga iri studio iramfasha cyane Holy Family Studio yo mu karere ka Rwango niba nivuka neza yego yego hanyuma ukora indi uyitahimbaza uwiteka ari nawe uvuga uti iri advanced mu buryo ikozwe mu buryo bwiza kurushaho iyo yajite itanga butumwa kimuriyo ni ukuvuga ngo iyi ndirimbo uburyo yajemo hari igihe umuntu aba yicaye akabona mbese umuhanzi ahimba situation arimo noneho hari ukuntu umuntu ahura n'ibibazo uburyo iyi ndirimbo yanjemo inspiration yayo hari ukuntu umuntu ahura n'ibibazo ugasanga yirengagije ibintu Imana yamukoreye aho kugira ngo ashime mu bibi no mu byiza ahubwo akayitotombera ugasanga ntago ari gushima kandi akirengagiza ibyiza Imana yamukoreye mu bihe byatambutse ibyiza Imana yamukoreye mu bihe byatambutse none urerekeza hehe vision yawe mu buryo umuziki ni vision yanjye ndi kugira ngo nkore umuziki nshobojwe n'Imana kandi mbishyizeho umutima n'umuhate nifuza yuko buri kwezi ajya nsohora indirimbo gusa ndacyarwana n'ama audio video nazo nizigeraho nzababwira wow ubwo byo ufite nko mu ntumbero y'umugihe kingana iki kuwagira n'igihe ukora kuri video rikamanze nzabanza nganire n'aba bari kungenzurira umuziki kuko nago nahita mfata umwanzuro ngo nahita nkora video igihe kiniki tuzamanza tubiganireho ariko ndacyarwana na audio cyane YouTube channel yawe yitwa ngo iki kandi nicyo saba abantu YouTube channel yanjye yitwa Nizeyimana Elisa icyo nasaba abantu nuko bayikurikirana kuko hari ubutumwa bwiza kandi bwabafasha hari izindi social media platforms ukoresha Facebook, Instagram, Twitter, sibizi n'izindi hari uretse YouTube channel nkoresha Facebook na WhatsApp byonyine nta zindi mbuga zindi nkoresha Facebook witwa nde? Nizeyimana Elisa. Nomero yawe ya telefone abantu bashobora kuba baganiraho nawe ni iyi. Ni nimero ebyiri ya 0708839896. Iya kabiri ariyo ya WhatsApp ni 0784776777. Wazisubiramo? 0783898396. 0784776777. Dusoza ikiganiro kigufi tugiranye cyo kubanza kugira ngo tumenyane waririmba kuri indirimbo himbaza uwiteka igice cya mbere narufu nta kibazo rwose ibyo dukorera mana ni byiza kuko dukunda bihebuje birenze urugero uturinda amanywa nijoro kuko dukunda nuhwema kuduha umugisha umunsi kundi ndumva undinze impande zose ndumva nkeye mfite umutima unyuzwe mutima wanjye we himbaza uwiteka ntiwibagirwe ibyiza yagukoreye kugeza ubu yambabariye ibyo nakiraniwe byose he n'ukuri ishimwe n'iry'uwiteka mutima wanjye we himbaza uwiteka ntiwibagirwe ibyiza yagukoreye kugeza ubu
yambabariye ibyo nakiraniwe byose he nukuri ishimwe n'iryuwiteka. Reka tugushimire cyane mu ndirimbo yawe himbaza Uwiteka Elisa Nizeyimana kubana dusuye hano kuri studio za Radio Ijwi ry'Ibyiringiro. Wakoze cyane kandi tugutezeho byinshi muri muziki. Yego yego namwe mwakoze kandi namwe mwakoze. Radio Ijwi ry'Ibyiringiro yaje ikeneye. Urashimi mana kuko dore yaratuinze yakuhindiye umubiri n'ubugingo nacyo tukaze ngo tube tugihumeka urukundo ntibamaze rutugira inamana tubakabe usize hejuru abimwe amaze mwene duhaye baturari duhaye Yes, ni mushya mu muziki no musore ukiri muto none ho mvuga ati byibura ubumenyi buciriritse mu bijyanye no gutoza amakorari ariko twe expectinga ko tuzabana n'ibihangano bimeze neza meze neza urumva ntabwo ari guhera kuri zero ntabwo ari guhera kuri zero afite aho ahera kandi muhata afite morale afite bigaragaza yuko ari icyo ashaka kumenya kandi icyo ashaka kugeraho kandi twakwitega ko hari umusaruro uzava mu mwisi imbere. Iyo tumeca nayo yitwaye Elisa Nizeyimana ubwo nakore komeza kore icyo ikindi nakubwira nuko kwinjira mu muziki uri mushya nabyo kugira ngo ugere ku rwego abantu bamenye ibyo uririmba bagutumire bagire gute bisaba nyine gukora nyine ubyitayeho gukora indirimbo ntucike intege kuko ushobora gukora imwe ntibayumve ntibayikunde ugakora iya kabiri ukabona ntabwo bari kuyumva ntibagire gute ariko gatatu kane gatanu ukabona abantu batangiye babyumva neza bakagenda bagutumira hanyuma ukagira uburyo ugenda utanga ubutumwa neza kandi nyine bigusanga uburi serious nawe niba bagutumiye bakubone koko niyo platform uyikoresha rero twamugurira tuti Imana izabigufashemo kuraje mu rwose. Yes, hanyuma tujyikarongere naho tujye gusoreza hariya muri firidi y'iburengerazuba bw'u Rwanda Calvary Memory Choir yo ku itorero rya Shyembe mu ntara y'Ivugabutumwa Kigandaro iri gutegura indirimbo nshya z'amashusho ikaba isaba abantu kuyishyigikira bayishyigikira. Indirimbo yabo yitwa Jehovah Jireh. Jehovah Jireh. Jehovah Jireh mana ya Abrahamu mana ya Isaka mana ya Israeli wowe Uwiteka Nyiringabo n'ububasha amanga yose naturize imbere yawe
kanda mavi yose agutuka mire data Zaririmba hose shima njawe nambi Nakukuga hose nakimi Reka tutanye zikaze prezida wa korari Ikaze prezida Murakoze kwishimiye kubabona mbere ya byose nitwa Muvunyi Cedras Muvunyi Karame Makuru ki muri korari Calvary Memory muri korari Calvary Memory tumeze neza turashima Imana Ibintu biragenda Yego biragenda muri murakomesha Mugeze yo murimo umurimo tugeze kure uragenda waguka nuko tubikora mu kuvugira Imana mu buryo bw'ibihangano by'indirimbo twaragerageje kugeza ubu mugeze kuri album zingahe uyu munsi dufite album ebyiri audio ebyiri mushingo video tugezemo hagati nawo zimwe zigera nko kuri ebyiri eshatu wazibona kuko kugira YouTube channel wazisanga Itwirangira abantu nicyo kihutirwa abantu badukurikiye bari mu Rwanda bari mu mahanga niho bahita bihutira kujya kureba yego YouTube channel dufite yitwa Kirakuri byose TV niho ushobora gusanga indirimbo zacu n'umushinga ugitangira hariho ngeziri zikoze neza hanyuma turacyakomeza twagura n'izindi gusangiza ubutumwa bukubiye muri iyo mizingo ibintu mumaze gushyira ahagaragara muri rusange n'ubwo butumwa bugiye kuri YouTube muri izo ndirimbo z'amashusho umuzingo wa mbere ufite indirimbo ivuga ngo imbaraga z'Imana muri karindwi niyo audio twahereyeho umuzingo wa kabiri indirimbo ivuga ngo twari dukwiye buheri heri iyo nayo rwose nayo iragaragara bajyo bayisangaho kugeza ubu ibyo muri gutegura indirimbo z'amashusho muri gutegura bigeze he zirasohoka ryari za hafi bo ngira ngo ni gahunda ikomeje bitewe n'uko twatubona twifashe dutegwa kuba twakoresha nk'ibitaramo iyo tubone uburyo wadutera inkunga kugira ngo natwe tubeshe kuba twasohora izindi yego reka mugenzi wawe atubwire sasa igitaramo kiri ryari murakoze ni kwa Nzamwita Jean Pierre nanjye ndi umwe mu baririmbyi ba korari urwibutso rwa Karuvare mu mushinga dufite twifuza ko uyu mwaka warangira dufite umuzingo wuzuye w'indirimbo zigaragara murakoze icyo nababwira nahera ku batwegere bari mu ntara yacu mu gihe twakoze ibitaramo bajye badushyigikira baze babane natwe kugira ngo tubone ko bari inyuma yacu kandi n'abatatwegereye badukurikirana ku mbuga nkoranyambaga bagereyo bakore subscribe barebe indirimbo zacu bazikundishe n'abandi bazisangize n'abandi yego prezida dore se igitaramo kibanziriza wenda uwo mushinga wo kuzashyira agaragara ibyo bihangano turi kugitegura nubwo tutaratangaza ngo tuzagikora ryari ariko turi mu myiteguro yacu prezida abantu bazirikane iki abakunzi ba korari rwiso rw'i Karubari nibazirikane ko duhari dufite imbaraga bihangano turabifite icyo dukeneye ni amaboko yabo uwabatumira kubabona biroroshye cyane kudutumira ni ukubinyuza mu nzira zisanzwe zizwi itorero rikabimenya natwe turi free yo kujyayo ndabashimiye cyane ku bw'aka kanya muhayiradijwe ry'ibyiringiro prezida murakoze cyane natwe turabashimiye karongi turabashuje cyane ukomereza ari ishembe rwose bari ku murimo mu ntara kigandaro nabo baradukurikiye ndabizi kandi hari ya radio yumvikana gatanu kuri gatanu namwe rero nimukomeze umurimo amunyeganyeze iyo misozi ya Karongi na za Rutsiro hose ubutumwa bugere mu nguni zose busakare mu ngo zose ziri aho ngaho dutegutse kugaruka ku mwami wacu Yesu Kristo buriya abantu batinya kuvuga ubutumwa ngo ahantu ngo ni mu misozi ariko Imana tugende hose Yesu nawe ngo buriya yagendaga mu misozi no mu birorero no mu bibaya hose avuga ubutumwa hose rero gahunda ni ukugerayo muri niyemeje kugenda gahunda ni ukugerayo rwose ibintu bikagenda neza cyane hanyuma Valensi yes
Nitwari bo butumwa sabantu batwohereje ku ngingo yacu. Eh butumwa abantu mwagiye mutwoherereza twaburebaho mu gitirimo tu satira gusoka muri studio. Kana wume Jonas yari sirare muri Kongo ati tubatumva neza cyane. Hana muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Uwitwa Ndayisaba Cyprien avuga ati muri Karongi ntara yabuye itorero ryabuye. Ati twabukurikiye neza cyane buriya kuririmba no muri mukomeye ariko abakora bishushanya cyangwa bibona ntago bazagororerwa bazabonisha naho urumva no kubamo witembere kujya no kwishushanya kujya mu meze nk'uwitemberera uri kwikinira mu by'Imana nta gukina kubamo uzakine nibindi ariko ntugakine n'Imana nakata ugakinisha Imana mu bintu wakina nabyo mu bintu wa kiniraho nabyo wagira gutuno wakiniraho batamporezamo uzakinire kubindi ariko ntuzakinire ku Mana yakada ku Mana ntabwo ari igikinisho cy'abantu witwa Espenyera bagenzi ati ndi masaka mu ntara ya Rusororo bikosoke yumvikanye dutangire dushyire mu bikorwa kuvuga udakora yangize imico aya magambo aboneka mu gitabo cy'imigani ya Kristo cyanditswe na Ellen G. White kuvuga udakora rwose ubundi zagize ngo uyu uba muri korari wasa nk'uwitemberera wagize nawe ni mu bavuga badakora nawe bari mu bavuga badakora Mani Leo Joseph uri Kivu yavuga ati ndi burera Kivu yetorero rya Buhita turi kumwe ati nibyo koko hari bamwe mu baririmbyi bameze nk'abatembera mu makorari ati bitabira kurepeta iyo korari iraseruka cyangwa se ifite igitaramo nibwo baboneka muri korari cyangwa se kwigamba gusebya korari runaka bashyira hejuru amakorari yabo kuririmba ni umurimo satana arwanya cyane bityo korari ni ugusenga cyane ni ugusenga baririmbyi bakwiye kugira ibihe byo gusenga umuririmbyi udasenga byo rwose aba ari mu kaga umuririmbyi witemberera iyo korari yabo itararirimba ku rusengero arasiba tekereza agasiba akajya mu muriro akaryama tekereza iyo myitwarire kaba kabaye rero twakagira nk'abantu babiri kuri telefone bakira abantu babiri kuri telefone twumve abantu babiri reka tubare umurongo muhamagare mutange igitekerezo kuri aba baririmbyi babamo bameze nk'abitemberera bitabari ku mutima barukurikira izindi mama mire neza Valentina Celeste neza mami yego nekije mere ndi gasanga yego meri murakoze cyane rero bigomba guhinduka ndetse no gukosorwa cyanshimishije cyane kandi kikunda kubaho pe amakosa ku materano amwe n'amwe atandukanye ariko nk'uko pasiteri wacu yabitubwiye dukwiriye guhindura imyitwarire igihe tugeze imbere y'abizera tugakora ibyihutirwa ariko yo gutuma abizera nabo bagiye kuza kuko hari n'igihe mutinda rwose n'abizera bakabibazaho rero ku nsanganyamatsiko y'abayigite batandukanye umuririmbyi ahaguruka ari uko wenda korari ifite igitaramo ari uko korari iri buririmbe ntaboneke muri petisiyo zitandukanye kandi mu by'ukuri kuba umuririmbyi rero reka se ku murimo niba waragiye muri korari umenye icyakujyanye si byiza kuzajya utererana abandi mu gihe wari ukenewe ahubwo ukaza igihe udakenewe hari abakunda gutaha ibintu byamaze gushyuha rero ntabwo bikwiriye ahubwo reka dufatanye umurimo reka dufatanye dutahe murakoze nibyo yifashije Valensi w'Imana himbazwe Yakobo Ngororero yesi Jakobo turabashimiye cyane ku buryo ki tuvuye mu mwe nawe aratubwiye ngo uzadushakira mama irumva Jean Bosco muzanye wabyumvishe rwose umva nabyumvishe muri kiganiro aho aririmba indirimbo ikirema dore ka twakongera kumwumva ubwo batubwiraga kuma ngo ni ibihuha ngo ari muri Kenya byari ibihuha ariko twumvishe ko ari iwacu i Rwanda kubihangaragira kubikomeza mu Rwanda Imana ihabwa icyubahiro tumire nyine ze nayo iwanyu mu Ngororero umva none tuzamutumira ari umuhanzi ku giti cye yumvise ko byakosotira umva byakosotse cyane none niriya ndirimbo umuhanzi ni umuririmbyi cyangwa umuhanzi ntabwo ari umurihanzi ku giti cye bavuga umuhanzi none wo kunsanganya amatsiko kuba uri muri korari utarimo neza ibyo ntabwo ari byiza ijisho ry'Imana aho ritareba
ahubwo ugomba kuba muri korari urimo umubiri wawe wose umutima wawe wose ukamenya akazi uri gukora Imana ibahe umugisha na gasteresi tumusuhurize narakoze cyane sawa undi mu mategeko y'Imana icumi ahinirwa muri abiri aruta yandi kundi Imana yawe n'umutima wawe n'ubwenge bwawe n'imbaraga zawe mbega wimazeyo niba rero gukora umurimo w'Imana ubinyuze mu kuririmba ririmba nyine wimaze ntubikore mu kwigaragaza ahubwo ugaragaza Imana lo amahoro amahoro komera cyane ndabashimiye cyane niga supari mu Burundi Burundi muraho supari we amahoro neza yego yego turashimiye Imana yego kabisa ibiganiro byanyu biratunezereza ngaha mu Burundi katusaba ayo makuru rero kugira ngo olala abi Burundi benshi badukurikiye Burundi baradukunda cyane cyane ariko cyane baradukurikirana cyane bagasari nabandi benshi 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 yari nabamamagara ni off microphone baradukurikira benshi amisheri dadi kugiye byirindira allo yego komera cyane iradukunda Samuel mu ntara yivuga ko tumwe amugari ku itoro rya Beteri turanezerwe rero kuyo nsanganyamatsiko mwaduhaye Imana ibahe imigisha tumusangire umugisha umuhanzi witwa Manirumva ndamuzi cyane ye uburyo yageze n'iwacu mu ntara yacu ya Mugari bose Imana imuhe imigisha kuyo nsanganyamatsiko rero binyina haravuze ngo umurimo wose ukora n'umwese uruko kuririmba twakwe gukora n'umwete Celestin tukawukora n'umwete kuko ni umwuga mwiza ndetse umwuga tukawukora ku buryo wagarura benshi kuri Kristo reka ndarikira abantu benshi nk'abaririmbyi bagenzi banjye kugira ngo twe kuje twivumbura ahuko tuhuvemo tuwukunze wumve kuwukunze wumve kuwukoze ukwane imbaraga maze nuko turirimbire Kristo ndetse tubone na benshi tumugarurira nibyo nabasara nanjye nisara mu izina rya Yesu urakoze cyane ubwe neza ubarikiwe bantu b'Imana rero Valencia yamaze yavuga ngo ushobora gukina n'ibindi bintu byinshi ariko ntugakine n'Imana Imana si Sisko si nyoko si mubyara wawe nti ko nabo nyine ndakuriye kubakinisha ahubwo wakinisha ahubwo Imana si akademisi nyine si akademisi Imana si mudasobwa nashatse guhera mu bantu no mu bantu wese ushobora gu ntabwo ari kolege wawe ntabwo ari iki Imana ifite icyubahiro giheranije ku buryo mu ijuru ngo baravuga bati urera none twe turi mu isi se dukwiriye kubivuga bingana iki niba mu ijuru bavuga bati urera none wari kwikinisha uri kwishonyanza uri kugenda mbega usa naho bakurura binginga bantu mwito niba birimo bibemo usaba Imana bigukomerezemo kandi bikiremo mwete niba utabirimo kandi bireke ukore ibindi ushoboye ariko nabyo bibemo ubibemo ntuzakinisha Imana ntikinishwa Imana ntikinishwa ngo Imana ni papa Imana ni nyamwe ariko ntabwo ariyo gukinisha dukora ibintu byayo tubisira ibanga uko twishakiye ntabwo ari ninjira uko nshatse ninjira igihe nshakiye ngasohokera igihe nshakiye nkikora uko nshatse nkambara uko nshatse ku Mana hari amabwiriza amategeko n'amabwiriza ku Mana birubahirizwa kandi bigakurikizwa Imana yayiresereye cyane kandi ni nyagahunda ishaka ko n'abayubaha abanyagahunda atari ba bantu batazi iyo biva n'iyo bijya reka tugushimire cyane weho twabanye Imana iguhe umugisha twagarutse ku gitaramo cy'ababimbuzi korari yo kumuhima yizihije imyaka 25 imaze mu murimo kuri Kigali Bilingual Church ejo hashize bati byagenze neza byose kandi Sendas God Choir ndetse na niyo kwitoro rya Kigali Church ndetse na Ikodi Sheri yo kwitoro rya Kigali Bilingual Church ni hano mu mujyi wa Kigali zizwe kuririmba mu buryo bwa gihangazi zafatanye na korali Beloya Singers yo muri IPRC Kigali mu gitaramo iza iyi korali izaba irimo gushimba Imana mu myaka 10 imaze iri mu murimo Nyagatare twaganiriye n'umuririmbyi akaba n'umuhanzi Imana irumva Jean Bosco ku ndirimbo yahimbye yitwa Amateka ya korali urugero yabitewe n'iki twabyumvise kandi turibwira ko mwungutse byinshi muri aho twagiye anga mu ruhango korali umurage mwiza ku itorero rya GTC imaze gushyira indirimbo cya eshatu kuri YouTube channel kandi irategura ivuna muri uyu mwaka
hanyuma kandi ariko tukiraho mu ruhango korali umuco wa Kristo amakuru yayo tuzagarukaho mu kiganiro gitaha hanyuma kandi ikarongi Calvary Memory kwa yayo kwitoro rya Shyembe munarivuga tuma kigandaro iri gutegura indirimbo nshya z'amashusho irasaba abantu rero kwiba hafi no kwishyigikira Kayonza ye uyu nguyu yaje mu muziki ate nuwitwa Elisanize Imana twumvise uburyo yinjiye mu muziki na gahunda fite yo kukora mu buryo busobanutse ya ino kwitoro rya Nyabigenzi mu ntara ya Nyabigenzi mu ntara ivuga butumwa ya matahiro rero nawe yatuganiriye kandi twari dufite n'ikiganiro bikosoke umwihariko w'impano no kuramya umutumirwa ni Pater Karangwa Apollinaire umuyobozi w'intara ivuga butumwa ya GTC Central Rwanda Field avuga ati mu baririmbyi mu makorali no mu bakora kuri sonorisation bikosoke ibintu bigende neza twaganiriye no kuzanganya amatwi yacu Valence we insanganyamatsiko yacu rero yatubwiraga ko umuririmbyi agomba gufata korali akaba yifite ku mutima atari bya bintu byo kubamo utarimo kandi akumva ko ari umurimo w'Imana akumva ko ari umurimo w'Imana ntabwo ari aho kujya kuryohereza ubuzima ntabwo ari aho kujya kuryohereza ubuzima si aho kujya kuruhukira ndavuga byo kwidagadura gusa bidafite intego wabikora ukidagadura ukanaruhuka ukanezererwa ariko ukabuzi kuri mu murimo w'Imana cyane ntabwo rero bigukina no gutera waraza ubonye ko nyina atari murimo wo gukinishwa ngo umuntu awufate uko yibone muri ya baravuga ngo le prince ne montre jamais ses orteils ngo umwana w'umwami kuko nawe ashobora kuzaba umwami burya ngo ntajye agaragaza amano ye kubera iki afite uko yambara kuko avuga afite uko yitwara mu ndangagaciro nyine z'ibwami nk'umuntu ushobora kuzaba umwami ubwo rero nawe ukwiriye kumenya ko uri umwana w'umwami w'abami Imana n'umwami w'abami Imana kandi horaho ubwo urumva ukwiriye kwitwara gute none ugeranyije niba umwana w'umwami usanzwe cyangwa witegura ko ashobora kuzaba umwami yigengesera cyane ntavuga ibyo yiboneye ntarya ibyo yiboneye ntarya aho abone hose oya wowe ukwiriye kubyitaho bingana iki birushijeho Imana iduhane umugisha rero ukwiriye kwiyubaha kandi ukubaha Imana uzakine n'ibindi ariko ntuzakine n'Imana kuko atari ari ingome oya atari ko ari ingome ahubwo nuko nayo ubwayo iri seriye ishaka yuko natwe tuba seriye mu murimo wayo ibintu bikarushaho kugenda neza maze abatubona mu mico yacu nabo bagahindukirira data wo mu ijuru wakoze cyane kubana na radio ijwi ry'ibyiringiro nge twari kumwe twa Celestin Habimana nanjye ndi Valence w'Imana wakoze kubana natwe ikiganiro impano no kuramya tukubwira tuti tukisoza dutangira gutegura iki butaha Imana iguhe umugisha mu izina rya Yesu amen amen shalom shalom Nimwubahe Imana muyihimbaze Muramye yaremye ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko Dukwiye gukoresha impano zacu turamye waremye byose Yewe Mundirimbo mu mivugo kwandika ibitabo ndetse no gushyira mu ngiro ibyo tuvuga Ntugacikwe n'ikiganiro impano no kuramya kuri radijwi ry'ibyiringiro FM 106.4 no kuri application ya TuneIn ijwi ry'ibyiringiro 106.4 FM Kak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